mwuka wa Kristo. Sirindira gato. Nimba wowe utanga icyacumi, komeza ugitange. Ariko gese ngitanga. Ariko ntuwigisha abantu kukireka. Kandi twese tuyobogwa n'Umwuka. Uri umwami nanjye ndi umwami, tuyobogwa n'umwami. No. Jewe Kristo arambira ngo kivuge uvugisha ukuri yuko abantu bataraba deliver ahubwo bari mu muvumo w'amategeko zose. Iyo ubona abantu bose ibintu bari kujyaho impaka, bari mu kujya mu nzandiko za Paulo, kandi Paulo ntiyarazanye ubutumwa, yari afite ubutumwa bw'abanyamahanga ari kubwira abayuda bari playing on the track. Ya tugiye mu mwanya mwiza w'ikiganiro, twagira umugisha, twabonye umwanya mwiza wo kugira ngo tuze tuganire n'umukozi w'Imana. Mbere ya byose tutaratangira twagira ngo twiragize Imana hama dutangire ikiganiro. Reka dusabe pasiteri ube watushira imbere y'Imana kugira ngo dutangire ikiganiro. Murakoze cyane. Reka dushime Imana dusenga. Urakoze mwami Yesu, urumwami mwiza, urumwami ugira imbabazi nyinshi n'urukundo rwinshi n'ubuntu bwinshi. Tukwegereje muri kano kanya kubw'iki kiganiro tugiye gukora na bene data. Na yindi ntego dufite si yo kwiyamamaza cyangwa se kumenyekana, icyo dushaka no kumenyekanisha ukuri kwawe n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe. Ubane natwe rero kandi udufashe uduha amahishurirwa kugira ngo bifashe abazajya babyumva, bibahembure, bibakure mu mwijima, bibashyire mu mucyo wawe kugira ngo bamurikirwe n'umucyo uvuye mu ijuru, mu izina ryo ryera. Amen. Urakoze cyane. Tukiri aho ngaho twagira ngo wanatangira wibwira abantu. Nanjye amazina nitwa Richard Munyamahoro, tukaba tugiye kuganira nande wakwibwira abadukurikiye. Amazina yanjye nitwa Laurent Bahati, ndi umwigisha mu bya Bibiliya. Nkaba mfite ishuri rya Bibiliya ryitwa Back to the Bible. Iraboneka kuri YouTube, kuri Facebook ni BTB Bahati, no kuri za groupe WhatsApp. Hanyuma nkaba ntuye hano, nkaba ari umurimo maze mu gihe kinini, dufite benshi badukurikirana mu biganiro byacu. Nguwo rero mwamwiyumviye, tugiye kuganira ikiganiro kize kunezeza abantu benshi batandukanye. Ndabizi ko muzacishimira cyane, muragenda mugikurikirana. Turabiyegereje mu kiganiro. So uyu munsi tugiye kuganira ku nyigisho zimwe na zimwe zigiye zitandukana. Hari abazifata nk'aho ari inyigisho z'imperuka, abandi bakavuga yuko wenda ari inyigisho zigamije benshi, ni inyungu ku giti cyabo, abandi ngo ni inyigisho zizaduka. Bagenda bavuga kwinshi bitandukanye. So tugiye kuganira, twatangira tubaza ikibazo kivuga ngo ese ubutumwa bwiza tugomba kwigisha abemera cyangwa se abizera cyangwa se abatarizera kugira ngo bakizwe, ubutumwa bwa Kristo ni ubuhe? Kuri wewe wumva ubutumwa ari ubuhe twakagombye kugenda twamamaza mu bwami bw'Imana? Murakoze kumbaza ijambo ryitwa ubutumwa bwiza. Ubundi Paulo niwe wagihishura mu byanditswe mu gitabo cy'Abaroma, nimusoma igice cya 2, igice cya 3. Paulo niwe wagiye umena amabanga y'ikintu bita ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza busobanura uko Imana yagiranye amasezerano n'abatuye isi, kwizaza yambaye umubiri w'inyama n'amaraso, igacungura abantu, ikaba igitambo, ikagaragaza kugororoka kwa cyangwa se gukiranuka kwayo ubwayo. Kuko Imana buriya ubwiru bw'Imana ni ibintu bitatu. Imana ni umubiri ariwe Kristo, Imana ni umwuka spirit, Imana n'ubugingo ariyo ame. No kuvuga ngo ibyo byose bigize ubumana. Nkuko n'umuntu yaremwe mu ishusho y'ubumana, natwe ubwacu tugizwe n'ibintu bitatu. Tugizwe n'umubiri w'inyama n'amaraso, tugizwe n'ubugingo ariko kubaho, tugizwe n'umwuka ari byo bikorera mu bitekerezo byacu. Rero ni ibintu bitatu. Niyo mpamvu birivuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe. Nuko wari umubiri, bwari ubugingo, bwari n'umwuka. Buri iyo umuntu apfuye hapfa umubiri, ariko umwuka ukomeza kubaho.
uzabiboneye abantu bari mu nzozi mu mayerekwa bajya mu nzozi abona ari ahandi hantu ariko umubiri wasigaye ku buriri urazerera mu yindi monde ko dufite indi si itaboneka itabonwa n'amaso y'umubiri niyo mpamvu ubona abantu iyo bapfuye bavuga ngo Imana ibakire mu bwami bwayo ariko kenshi Imana twiyereka mu nzozi ko iyo umuntu avuye ari mu mubiri ajya mu nzozi ugasanga ari gutambagira aho ibitekerezo bye byatekerezaga cyangwa se byahoraga tanto ukaro turi muri Amerika kandi utari muri Amerika ukaro turi muri Afrika kandi utari muri Afrika buriya ni esprit n'ubugingo byagiye ariko umubiri wasigaye ubutumwa bwiza rero ubutumwa bwiza butubwira uko Imana yambaye umubiri kaza mu bantu kandi ikaba igitambo gitambirwa bari mu isi yose niyo mpamvu Yohana avuga ngo nguyu ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi bose Paulo akabwira Timoteyo ati si ikintu cyoroshye Imana kuza yambaye umubiri ikabonwa n'amamarayika ikimenyekanisha mu banyamahanga ikongera igasubira mu bwiza bwayo yari Kristo naho ubutumwa afeti bushingiye n'ubwira bwo kumenya uko Imana yaje mu bantu yambaye umubiri kabacungura ikagaragaza kugikiranuka kwayo bakayibona ikongera igasubira mu bwiza bwayo sesa ubutumwa bwiza tukiri aho ngaho ubwo twavuga ngo Paulo niwe wazanye ubutumwa cyangwa kuko uravuze ngo Paulo agaragaza yarabihishuriwe kandi muri ibi bitabo twita ngo ni ibitabo bine bya gospel usanga Paulo cyane cyane atagarukamo mu ivanjiri ariyo batubwira ko arimo hari bivuga butumwa none uvuze ngo Paulo Imana yari imuhishuriye akaba ari wagenda gusobanura ubutumwa bwiza so ubutumwa bwiza wewe mu magambo make nk'umuntu utazi Imana cyangwa utaramenya Imana wamubwira ko ari ukuza kwa Kristo kuza kuducungura n'ubwo ubutumwa bwiza Ivanjire yebiriya bitabo bine tubona muri Bibiliya Yohana Luka Mariko na Matayo ubundi Mariko na Matayo na Luka ni ibitabo byisubiramo nta kintu gishasha kirimo nubisoma urasanga ari ibyisubiramo birirepeta bahindura akantu gato ariko nitujya mu mateka Bibiliya tuzasanga Bibiliya abayiduteguriye ariyo Vatican yayiteguye mu buryo yo yabishakaga ntabwo yabiteguye ko Imana yabishakaga aho biraza ko confusing ngahe bisobanurire kubera yuko nzi ko Bibiliya ari ibyahometswe n'Imana hanyuma version uravuga ko usobanura se cyangwa abanditsi ugenda usubiremo usome neza ivanjiri ya Luka na Matayo na Mariko ni bya bindi byirepeta bisubira ya migani iri muri Mariko ni igaruka muri Luka ni igaruka muri Matayo ivanjiri bitandukaniyeho ni ya Yohana gusa ndabyumva aho ushaka kuvuga ngo biratandukana n'uvuga ngo Mariko yabonaga kuko benshi uretse gusanga haruka wenda ariko abandi bagendanaga na Yesu nka Matayo na Yohana Mariko na Luka nibo Mariko Luka yari umudokiteri yari umwanditsi mu mateka buri wese yaruko yumvise nimba tuvuga yuko kuko batubwira ko Luka ndango yari umwigishwa wa Paulo ntago yari umwigisha wa Kristo ndavuga Luka yari umunyeshuri wa Paulo yego ntago yari umwigishwa wa Paulo ko Paulo yaje nyuma ahubwo Luka yari umwanditsi n'umuganga wakurikiranaga ubuzima bw'intumwa kuko Paulo yaje nyuma yabo cyane hari hashize igihe ki Paulo rega yaje Yesu yaranagiye yarazamutse ariko Luka na Mariko na Matayo batubwira ko izi evanjiri aribo bazanditse ariko siko biri kuko ntago bakwandika ibi kuko byateguwe na Vatican ntago byateguwe n'Imana ibi ni bya Vatican kuvuga ngo ziriya ntumwa cyangwa se buriya butumwa bw'ivanjiri karibune ntabwo ndabwemera ariko icyo nemera cyane yego kuko bavugaga bakurikiranye si Vatican yabwanditse Vatican yakusanije ibitabo igira ibitabo bimwe ikuramo kuko nushaka ibitabo by'intumwa 12 muri Bibiliya nta birimo ntago dufite ibya Batadeyo Bartolomayo bariya ba Tomasi ntabyo dufite muri Bibiliya bafashe ibitabo bitatu babyitirira Luka Mariko na Matayo kubw'inyungu z'uko Vatican yari ivutse itangiye umwami Constantino agirana amasezerano n'abakristo barahunze bicwa cya gatatu hagati cya gatatu n'icya kane agirana amasezerano nabo yo kubagarura kuko yaramaze kugira iyerekwa ry'uko azatsinda intambara z'abanzi biwe uko niko bahisemo Concile ya Vatican Nice bahisemo gukusanya Bibiliya bagira ibitabo bimwe batwika ibindi barabizimiza barabikuramo bihitiramwe ibitabo bishobora kuzazana inyungu z'iryo yobokamana batangije mu bwami bwa Kiliziya i Vatican
kuko Vatikani nayije vuba, ariko muri ubwo bwami bw'abaroma, Roma ikuraho ibigirwamana ishyiraho iyobokamana rya gikristo, aba ari nayo ihitiramwe abakristo ibyo bagomba gusoma n'ibyo bagomba kugenderamo mu bukristo bwabo. Aho urahumva neza. Niba ntumvise nabi uvuze yuko ni ukuvuga ngo ubwami bw'abaroma, njyewe ndibuka kuko urumva hariho abagenero bari batanu bangahe bagwana na Constantine. Yego. Noneho haravuga ngo mu nsengero abakristo aza kubona ikimenyetso biriya bya baza gutsinda. Yego. Ikagoma basinze. Njyewe ntekereza ahubwo Constantine we watumye ubukristo we wabutangije aho ntago bwataye agaciro mu buryo bw'umwuka, ariko mu byo gutangira guha umudendeza abakristo b'impunzi ni Constantine wabitangije, persecution yo kubicira hagarara. Ariko nta mutima mubi yari afite wo kugira ngo abakristo ahubwo ntibaguke, ahubwo no kuvuga ngo ubukristo ni hahandi yababwiye ngo abantu bose baba abakristo ku bw'itegeko. Yego. Sibyo? Yego. Bategeka yuko abantu babatizwa bose. Yego. Kuko babatisha umwami mu gahanga, kuko ntibari kubatizwa ubwami bwose, bagenda ku buryo ntekereza ko amateka tubwira bafataga igiti bakagikoza mu mazi bagashahira gukeza. Yego. Kubera ko igihugu cyose cyabonye agakiza, cyangwa tuvuge yuko cyemeye ku bw'itegeko ry'ubwami, natekereza kuko agakiza karimo gutotezwa n'akandi kataye agaciro. Noneho nkagaruka kuri iki ngiki kivuga icyo gihe abascholars, kuko batubwira ko ari abascholars biteranije bagenda bandika ibitabo, hari ibyo bagendeyeho, kuba wari umuhanuzi, kuba waragendanye na Yesu, kuba wenda wari umucamanza, bagendaga bareba zose. Ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe kugeza ubu habuze abandi, kuko batubwira ko Bibiliya yagerageje gutwika inshuro nyinshi, n'igihe cyabaye Isaya n'igihe cyabaye Ezekiel, habuze abandi bagira ihishuriko ryo kumenya kuko ibyavuyemo barabuze, kuko n'ibi ngibi bigiye kumenyekana nyuma, kuko byinshi byari ubwiru, byari amabanga mu myaka 2000 bishize. Urabyumva uko bimeze, byari amabanga, ariko kuvaho na za internet zije, ariko bimwe byari bibitswe kuri za Google. Google niyo yagiye imenyekanisha ibintu byose byari bihishwe. Nk'ahangaha Vatikani babitse amabanga menshi y'itangira rya gikristo. Urabyumva? Babitse n'itangira ry'abaprotestanti mu mwaka wa 1530 ugiye yatangira. Rero evangile, tugaruke gato, evangile ya Jean niyo igaragaza ubutumwa bwiza Yesu yarazanye. Ya Jean yari integuza, apana Jean Baptiste. Jean Evangile iriya ntumwa yiwe yamuhoraga kugikiriza kiwe. Ariko na biriya bya Luka na Mariko nubwo bigisubiramo, nabyo ni Evangile ya Yesu, gusa nuko byo byari bitabo bitatu bivuga bimwe. Ariko icya Yohana kikavuga mu buryo bw'ubwiru butandukanye n'ibindi bitabo by'amavanjiri atatu. Buriya butumwa bwiza rero Yesu Kristo yavugaga bwari ubutumwa bugaragariza abayuda ko ari bo yaziye. Odebi yari yaziye abayuda, kuko yaraje gusohoza ibyavuzwe na Mose mu mategeko, ibyavuzwe n'abahanuzi, n'ibyavuzwe na Dawidi muri Zaburi. Ibyo tubisoma muri Luka 25 uhereye ku murongo wa 44 na 45. Yesu aravuga ngo ibi nibyo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyahanuwe kuri nge mu mategeko ya Mose no mu bahanuzi na Zaburi bikuriye gusohora, ngo abungura ubwenge kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe. Yariho arabasezera. Evangile rero ubutumwa bwiza sekwa nibyo Yesu yaje gukora kanasohoza. Nusoma ziriya evangile zerekana ko Yesu ari kugaragariza abayuda ko ari we bari bategereje, abazaniye agakiza. Y'ubutumwa bwiza cyangwa se icyazanye Yesu kumwizera, nuko bamwizera. Yego, bakamenya ko ari we waje avuye ku Mana. Iyo niyo ntego yari y'ubutumwa bwiza. Yego. Sinzi ndara tutemeranya, numva ngiye bisaya nkaho bigoye. Urugero kuvuga ngo hari benshi usanga bavuga ngo twakijijwe kubwo buntu. Sinzi nimba ndazizi birananditse. Abandi bakavuga ntitukicita ku mategeko cyangwa se ku masezerano rya kera. Ntabwo nibwo byumva. Ni ukuvuga ngo cyazanye Yesu no kugira ngo abantu bongere bamwizere. Bariho mu gihe kirekire batamwizera. Yego. Ubwo nibwo butumwa bwiza, niko wasobanurira abantu ko ubutumwa bwiza no kugira ngo abantu bamwizere. Ubutumwa bwiza bwerekana ibyahinduwe n'Imana.
hariho ibihe abantu batwawe n'amategeko aribyo twita ancien testament, isezerano rya kera. No kuvuga igihe abantu bari mu mategeko ari abayuda, tutwe kuvuga abanyamahanga, ko abanyamahanga iby'amategeko y'isezerano rya Abrahamu na Mose ntago bibareba, icyo gihe ntago byabarebaga, kuko abanyamahanga turaza kugaruka ubu. Shatse kugira ngo mbanze duhere kera uko ibintu byahindutse. Mu isezerano rya kera harimo amasezerano y'umuntu individuel, hari isezerano rya Abrahamu, isezerano rya Nowa, n'amasezerano ya Yakobo, ariko isezerano rya nation itsinda cyangwa se ubu bwoko n'Abisirayeli nibo rero bari barahawe amategeko. Abo bantu babayeho mu mategeko, hari ibintu bibiri byari bibarimo mu mitima yabo. Umwuka yabahangagaho ariko ntabwo yagumanaga nabo. Abantu mu mategeko bakiranukaga biturutse ku muhate wo kumvira ya mategeko yanditswe ku bisate by'amabuye. Ariko mu isezerano rishya ya mategeko yo ku bisate by'amabuye byanditswe ku mitima yacu. Naho igihe cya Adamu abantu bagenderaga ku mategeko y'ijwi ry'umutima nama, kuko yarataratangwa. Kuri Adamu amategeko n'ayijwi ry'umutima nama. Yayindi yabwiraga Adamu ati ntuzarye kuri iki giti, nukirya bizamera kunuko. Ari yari amategeko mu bitekerezo bya Adamu, yabo mu gihe cya Adamu y'umutima nama. Imana ihindura strategy, izana amategeko ku bisate by'amabuye iyahereza ubwoko. Ntibyazana gukirana. Ayo yose urumva atandukanye pastor, ko urumva amategeko uretse ibyo twita ngo tugira uburyo bubiri bw'amategeko, icyo bita civil ni ritual y'imihango. Bibiliya sinzi ukuntu wenda abidini ribifata, ariko ubutumwa bwiza cyangwa se itegeko ni ijambo Imana ivuze riba ribaye itegeko. Umuntu wese afite uko avugana n'Imana. Hari ibyo Imana yakuyoboramo je ntibinyoboremo. Kandi Bibiliya rimwe. Oya. Bibiliya si ituyobora. Ntabwo ari Bibiliya. Bibiliya ni ibitekerezo by'Imana ku mpapuro. No, Bibiliya nicyo kibazo abantu bafite. Bibiliya ni umuhamya. Uhamya Imana yabayeho. Yambara umubiri, iduhamiriza Kristo. Turayizera ko yatwandikiye ibyanditswe muri Bibiliya ari ukuri. Ariko si nyoborwa na Bibiliya, ndayoborwa nuwo Bibiliya ivuga. Kandi Bibiliya ivuga ngo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana urumva atari Imana. None se Imana ivugira muri Bibiliya gusa? Nukuvuga ngo hari ibintu bitatu wewe wize Bibiliya ndatekereza. Hari icyo bita inspiration cyangwa se revelation, hakaba n'icyo bita elimination. Hari ibintu Imana yahishuriye abantu nk'aba Petro n'abandi barainspira barandika, noneho twebwe icyo dukora tubikura ku mpapuro tubishyira mu mitima, n'icyo bita elimination. Ibyo ntabwo ari byo. Gute? Ndakubwira impamvu. Ntago Bibiliya tubwira, ntago iyo dusomye ibyanditswe bitubwira ngo abayoborwa na Bibiliya nibo bana b'Imana. Handitse ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Uyoborwa n'umwuka ntabwo akora ibinyuranije n'ibyo Bibiliya itubwira, kuko Bibiliya ni igitabo kitwirika gukiranuka, kitubera exemplaire. Ariko wibuke ko ari abantu babayeho batayobowe na Bibiliya kandi bakiranukira Imana. Nowa yayobowe n'umwuka w'Imana akiranukira Imana, nta Bibiliya yari bwabeho. Abrahamu yayobowe n'umwuka wera, nta Bibiliya yari bwabeho. Uwo Adamu tuvuga nuko. Ariko wumva ijwi ry'Imana. Tout à fait. Si ryajambo kuba ryanditse no kuyumva mu matwi cyangwa no mu mitima kurumva bitandukanye. Gusa ni different of ways. Biratandukanye kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Hari ibyo umwuka yanyoboramo we ntabikuyoboremo, bitewe nuko n'inyungu z'Imana mu bwami bwayo. Ndabizi kuko ahangaha byo biraza ko turaza kutemeranya kuko nimba Bibiliya gusa ari ikintu kituyobora. Bibiliya ije ryari my friend, Bibiliya ije ryari? Ije mu ikusanijwe mu mwaka wa 300. Umunsi Imana itangira kurema nibwo Bibiliya yaje, kuko ni ibitekerezo. Oya ntago mbikwemerera. Usimpamvu ndabikwemerera. Bibiliya ni ijambo. Uvuze yuko Bibiliya atari ijambo ry'Imana. No, Bibiliya na magambo ahamya Imana. Ndabyemera 100% ndanayikoresha. Ndanayikunda. Ariko ijambo Bibiliya tubanze turebe inkomoko yayo. Hari aho wasoma handitse Bibiliya muri iki gitabo cya Bibiliya? Urumva ntabwo ni biblioteki tureba. Sibyo? Hari aho bandikaga inzandiko, hari histoire, hari ibitabo wenda by'ubuhanuzi. No kuvuga ngo uko umuhanuzi wenda yagiraga Imana aramubwira ngo andikira amatorero, andikira ibi n'ibi, ni ukuvuga ngo ni Imana n'ijyajambo. Reka tugaruke kuri iki kintu.
imana urayemera ko ari umwami. Yego. Umwami yavuze ikintu cyose biba itegeko n'iryo jambo ryayo. Yego. Ni ukuvuga ngo ubu perezida yagutumye akakubwira ngo nguhaye iki gitekerezo cyangwa se ndagutumye iyo message, iryo jambo ntiriba ari iryawe, ni iry'uwo perezida. None yabyandika, yabivuga, yaba ari audio, yaba ari video, ni ukuvuga ngo iryo jambo ryagiye aho abo rizashikira bashobora kurisoma icyo gihe bakabyumva muri iyo just event cyangwa se muri icyo gihe. Abandi bazaza nyuma wenda badakurikiranye impamvu yaryanditse n'abo yajyandikiye, nibyo byateza ibibazo ari wazamo biriya bintu bya hermeneutics, ukuntu basobanura Bibiliya, literature n'ibindi. Ariko ngewe nizera ko Bibiliya, iyo ndi gusoma Bibiliya mba ndi kuvugana n'Imana. Ibintu ntabwo ari byo. Tubwire, uri umwarimu wa Bibiliya? Yego. Narayize, sindaba umwarimu. Donc Bibiliya itariho ntiwavugana n'Imana, itabayeho Bibiliya ntabwo wavugana n'Imana. Tout à fait, vugana n'Imana muri ubwo buryo rero, kuko Bibiliya si ituma uvugana n'Imana, ahubwo igituma uvugana n'Imana nuko wizera ibyo Bibiliya yanditse, iyo Mana ivuga ko ari y'ukuri. Esprit, icyo bita inspiration rero, umwuka agakominikana n'ibitekerezo byo. Niyo mpamvu mu gitabo cy'Abaheburayo yatubwira igice cya 8 guhera kuri 6 kumanuka, dushatse twanahasomera abantu. Urabyumva Bibiliya kuko hari ibyanditswe byinshi tugenda tuganiraho. Reka tuze kugaruka ku butumwa bwiza, ariko tumaze gusobanukirwa kino gitabo Bibiliya mbere yo kugira ngo twinjire muri ubwo butumwa bwiza nyine aho ngaho wari ugiye gusoma. Ngiye kugusomera iby'umwuka, sibyo? Umviriza ukuntu havuga. Duhere ku murongo wa 6 Abaheburayo 8, sibyo? Haragira hati: ariko none umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza, kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo, kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta yabo. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo aratandukanya isezerano rya kera n'isezerano rishya, kuko hari isezerano bakorewe ku musozi Herebo, hari n'isezerano Kristo abazaniye ryo gutambwa kw'amaraso yiwe. Iyo rya sezerano rya mbere ryinonosora, ntihajyaga kuba hagikwiriye gushakwa irindi. Irya mbere rya kera iyo riza kuba clair rigakozera rikarangiza ibyo ryahamagaye, ibyo ryatunganije, ntabwo iri rya kabiri ryari kuza, ntabwo byari gukunda. Dukomeze, ntuce mu ijambo. Kuko yavuze ibagaye iti, dore iminsi igiye kuza, ni ko Uwiteka avuga, ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda, ridahwanye n'isezerano nasezeranije basogokuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa, kuko batagumye mu isezerano ryanjye, nanjye simbiteho, ni ko Uwiteka avuga. Umviriza rero isezerano ry'umwuka ritandukanye na rimwe ry'ihore buryo mu mategeko, kuko iri ari ryo sezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli. Hanyuma y'iyo minsi nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo, do hano nyandike mu mitima yabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Kwandikwa mu mitima no mu bwenge, umva atarimo difference, ntabwo ari kwandikwa mu mpapuro. Mu mutima no mu mpapuro. Kwandikwa mu bwenge no mu mitima bitandukanye no kwanditswe mu mpapuro. Ibyanditswe mu mpapuro ni izi nyuguti turi gusoma. Noneho Imana iguhaye revelation kuva kuri Saint Esprit, iguhishuriye ubutumwa bwiza bwayo. Tukiraho afete iyo uvuga ngo mu nyandiko ntabwo tureba inyuguti, natwe turareba concept, message cyangwa se subject, igisobanuro cy'iyo nyandiko. Sibyo? Nimba bavuze ngo muri iyo nyuguti, izi nyuguti, nanjye sindeba inyuguti, ndareba kuko Bibiliya ngiye uko nizera cyangwa se uko nayize. Bibiliya afete ni summary ibintu bitatu. Yego. Ni igitabo kivuga ku mwami n'abana b'umwami n'amasezerano ariyo bita ubwami, igihugu uhawe. Hanyuma ayo yose ari Bibiliya cyangwa se ibyo bitabo byose byanditsemo ni amapromese ngewe ngenda ndashaka mu yaba baragiranye n'uwo Aburahamu, kuko twese ndabizi niba turi abana ba Adamu tukagenda uvuga ngo icyo gihe cy'isezerano rya kera bavugiraga wenda tuvuge ko ari inzu ya Isiraheli cyangwa se cya gihe cya Mose, nta kibazo ndabyumva. Ariko ikibazo ngize ni ukuvuga ngo isezerano rishya, ndumva ko ari isezerano ryaje riruta iryo sezerano rya kera. Hama iryo sezerano rya kera ubu ngubu ntabwo rikitugenga, nta kintu dukuramo tugenderamo. Niyo mpamvu nshatse kubikubwira mu buryo bw'umwuka, ariko mbanze ndangize iki cyanditswe kirabigusobanurira. Nitugera hano ku murongo wa 11, ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we cyangwa ngo yigishe mwene se ati menye Uwiteka. Pa question yo kuza kunyigisha kumenya Imana.
kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza ku ukomeye uruta abandi. Iyo ibyo byavugaga kuzaza k'umwuka wera guhishurira Imana abantu mu mitima y'abizera. Kuko itorero rya mbere ry'intumwa ntago ryigeze rikoresha Bibiliya, nta Bibiliya yari bwandikwe, ntiyari bwabeho. Bigishwaga mu mategeko ya Mose, sibyo? Ancien Testament, biriya bizingo nibyo intumwa zasomaga, bikajya kwigisha abanyamahanga ko Kristo yahishutse yaje biturutse mu by'abahanuzi bavuze muri Ancien Testament. Bible yaje nyuma cyane, nyuma y'imyaka 300 nibwo bayikusanije Vatican. Icyo gihe rero cyari igikorwa cy'umwuka wera yihishuriraga abantu kumenya Imana mu mitima yabo no mu bwenge bwabo. Nta wigishaga undi kuko revelation yakorwaga n'umwuka wera. Nitumara hano kuri 12 ngo kuko nzabababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza ko yashajishije irya mbere kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Kangahe? Matayo 5:17. Ugiye kumbwira ngo sinaje gukuraho amategeko. Ndabigusobanurira nabyo. Nta kibazo. 5:17 ugeze kuri 19. haragira ati mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe, sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza. Komeza. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira amategeko atazavaho inyuguti n'imwe. Yavuyeho n'isi. Yo yawimbaza ngo ijuru n'isi tuvuge amategeko. Turi ku mategeko. Nuko uzicara rimwe muri ayo mategeko naho ryaba ryoroshya nyuma y'ayandi akigisha abandi gukora ibyo. Yego azitwa mutoya rwose, ariko uzayakora akayigisha abandi mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Sibyo ushatse kuvuga? Tugende buhoro. Aya mategeko yavugaga nayahe? Hari amategeko y'uburyo butatu, ngeweho nigiye nawe ufite aho wigisha. Hari amategeko bita ngo ni divine law na natural law, nicyo bita natural law. Hari amategeko y'imihango niho yavuyeho, amategeko bita naturel cyangwa nka gravité n'ibindi, amategeko divine ntabwo yavuyeho. Bigakomeza ngiye kumva yuko iri ni mu isezerano rishya twadusoma. Hariya batuvuguruje batubwiye yuko isezerano rya kera cyangwa se abigishwaga amategeko ntabwo ari bikitugenga. None haravuze Yesu ni wije abyivugira, ntabwo naje gukora ayo mategeko kugeza aho isi n'ijuru bizashirira, kandi isi n'ijuru ntibirashira, sibyo? Hanyuma aravuga ngo wigisha ayo mategeko cyangwa se utayigisha azaba ari mu buto muhe mu bwami bw'Imana. Ukomeze hasi iki cyanditswe umpaye, sibyo? Ukomeze hasi kuri iki cyanditswe umpaye. Kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta uko abanyabwenge n'abafarisayo mutazinjira mu bwami bw'ijuru. Mwumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice. Amategeko atavaho n'inyuguti nimwe na amategeko 10 niyo Yesu yababwiraga muri Matayo 5. Nanjye ndayemera. Urabyemera? Cyane. Aya mategeko 10 impamvu nta nyuguti nimwe yavaho nuko Yesu yarazanywe no kuyasohoza. Aya 10 akubiyemo amategeko 2. Muri Mariko 12:28 amategeko 4 abanza areba imibanire y'umuntu n'Imana. Atandatu asigaye areba imibanire y'umuntu na mugenzi we. Ni Yesu wenyine wayashohoje. Niyo mpamvu nta nyuguti rimwe igomba kuvaho. Ikindi cya kabiri, Yesu abivuga bari bakiri muri Ancien Testament. Yesu avuka yavutse muri Ancien Testament. Yesu yavutse muri Ancien Testament. Reka tuhasobanure neza hanyuma tujye mu Baroma. Yesu ibi byose avuga arabivugira muri Ancien Testament. Nouveau Testament yatangiye umunsi Yesu yapfaga kazuka, nibwo Nouveau Testament yatangiye. Turabigendanamo neza. Uvuze mu Baroma kangahe? Tugende. Baroma 14 umurongo wa 8. Okay. Haragira ati nimba turiho kubw'umwami, kandi niba dupfa kubw'umwami. Nuko rero niba turiho cyangwa niba tupfa turaba umwami. Komeze. Sorry, reka ndebe. Wihangane ho gatoya. 13:8 kuko rukundo. Haragira ati ntimukagira umwenda wose keretse gukundana, kuko ukunda undi abashoje amategeko. Ni yandi 10. Kuko ibi ngo ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukifuze n'ayandi mategeko bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi we nkuko wasohoje deja 10 commandements. Amategeko y'icumi urayemera.
cyane sibyo cyane. isezerano rya kera ndaryemera naryo. Ndaryemera. Noneho ubutumwa buragaragaza ukuntu ibintu byahindutse. Ibyari mu muhate wa kamere muntu, kuko umuntu yananiwe gukiranukira Imana mu mategeko, aho ahawe ubuntu bumushoboza kuza gukora ubushake bw'Imana, arizo mbaraga z'umwuka wera zizanwa no kwizera Kristo. Aho niho gukiranuka kw'abizera kuri. Ibyo we wananiwe, Kristo arabigushoboza kuko umwizeye, kuko umwakiriye. Mwuka wera nicyo gikorwa cye, ni ukudushoboza ibyo tudashoboye. Kwizera gusa, gutsindwa no kwizera. Kubera ko Yesu yarabigaragaje, aca imigani 3. Aca umugani w'umwana w'ikirara wajya ariyandavura ariyandarika ry'umugabane wa se, amaze gusangira n'ingurube aca bugufi. Aravuga ati ndarinda nangirika, kwa papa hari imitungo, uwasaba iyo mwijuru imbabazi na data sinababarirwa ngasubira mu rugo. Uwo ngo kwihana kwe kwatumye asubira mu rugo. Umaze guca bugufu kizera. Yego. Ni ukuvuga ngo uwemerewe kuba umwana w'Imana, hanyuma ejo ntushobora kongera gusubira inyuma, cyangwa se tuvuge yuko kongera kugwa. Reka ndango kurumva context. Urakijwe uyu munsi, wenda ejo ubivuyemo. Kugushaka kuvuga no kumeze gute? Kuva mu byizerwa. Kuva mu byizerwa gute? Kuko hari ukuntu abanyamadini bavuga kugwa, nkumva barabivuga muri sense itariyo. Kubura agakiza. Agakiza bakabura gute waramaze kubyarwa n'Imana? Ntabwo twemeranya nawe aho ngaho. Tugende buhoro, turaza kuhemeranya. Turahemeranya. Adamu acumura. Ese agakiza yaragafite ntiyaragafite? Gucumura kwa Adamu? Ubundi se yakizwaga iki? Yarakiranutse cyangwa ntiyarakiranutse? Adamu yazize kutumvira itegeko. Uko rero atakumvira itegeko kandi navuga yuko yari mu bwiza bw'Imana cyangwa se yari mu bwami bw'Imana. Ni nako uyu munsi nanone wakongera, kuko ufite icyo bita conscience yawe, ushobora kwemera uyu munsi cyangwa se ukongera ukabivamo. Rero agakiza ntekereza uvuga iyo ngiye kuvuga ngo iyo wizeye warangiza nkuko wizeye ni nako wabivamo. Agakiza ko kari available ariyo ya grace wavugaga, iri available no gutaha nubwo wacumura 5 ku munsi wakongera ukagaruka. Ndashaka kubwira ijambo rimwe. Agakiza nti wagata niho nari nshaka. Yesu asenga mu evanjiri ya Yohana. Yarasenze agira abwira data ati mubo wampaye ntawe natakaje kiretse umwana wo kurimbuka kugira ngo ibyanditswe bisohore. Yaba ari uwo nguwo nyine uwo nyine ubwo yavukiye kurimbuka, kuko arabavukiye kurimbuka. Urumva ko agakiza ibyanditswe bisohora biterwa n'umugambi w'Imana. Tugende buhoro. Biterwa n'umugambi w'Imana. Gutagakiza birashoboka kuko umuntu afite personalite ya decision. Ya decision. Ushobora kugirirwa neza n'Imana rwose ikagendana nawe, nyuma ukivumbura kuri ya Mana ukayivaho. Ibyo ni amarangamutima y'umuntu, ni decision y'umuntu. Urabyumva neza? Ibyo birashoboka rwose. Na mahitamo y'umuntu ko Imana yahaye icyo bita umuntu personalite civile. Imuha amahitamo, choice. Afite guhitamo kujya kwa Satani, afite guhitamo gukomezanya n'Imana. Ariko icyo nshaka kukubwira ni kimwe. Ukugwa nashakaga gusobanukirwa, ashaka kumbwira gutagakiza. Nako n'ugutagakiza. Agakiza umuntu ashobora kugata kubw'amahitamo ye mabi, kuko context ya Petero n'abaheburayo barabivuga ngo nimba twarasogongeye ku mpano z'umwuka w'Imana, hanyuma tukongera tukabivamo, ngo tugereranywa n'ingurube isubiye n'imbwa. Urabyumva ngo kandi tuba dusubiye kwibambira umwami. Ariko kandi biranagoye kugira ngo umuntu agere kuri iyo nivo yarasogongeye ku mbaraga z'umwuka w'Imana. Haki ya Mungu biragoye. Birashoboka kubera yuko nimba Adamu ashobora kuba yaracumuye, nta cyaha yari afite, yasabanaga n'Imana buri munsi. Birashoboka kubera iriya wavuze personality conscience yawe ugahitamo gukora, kuko ufite n'impano Imana yaduhaye yo guhitamo, iba muri so birashoboka cyane. Ibyo ni amahitamo ya muntu. Ariko jewe ikintu nze nuko umuntu wasogongeye kuri presence ya Kristo, apana ibyo mu madini babeshya abantu ngo bafite presence ya Kristo, bufite ubuhamya bw'ibintu Imana yagukoreye biteye ubwoba kandi bikomeye, ukumva n'uburyohe bw'ijuru. Si kenshi abo bantu batakaza ubwo buntu bw'Imana. Ni amahirwe cyangwa se n'ubwo buntu bw'Imana, ariko ndatekereza ko udakomeje gukuruka nka wa mwana utagaburirwa iryo jambo ry'Imana, udahura n'abantu bagukomeza cyangwa se muganire kuri ibyo by'Imana, birashoboka cyane. Ntabwo ibyo ngibyo byo byatuma umwuka we nta kibazo mfitanye nawo, n'umubiri nta kibazo mfitanye, ariko
aribyo twavuga ko ariyo media iri hagati ya spirit na body, ifite gufata imyanzuro nimba umwuka utari hejuru above muri position y'iyo ngiye soul, birashoboka cyane ko wabivamo. Muri Yohana Yesu aravuga ngo mubo wampaye ntawe ushobora kuba mvuvunura mu kuboko, kuko niwe mwongere mwiza, atanga ubugingo kubw'intama ziwe kugira ngo zibubone. Urabyumva, ndi umushumba mwiza, ntanga ubugingo kubw'intama ziwe. Abambanjirije barabajura n'abanyazi, abo ngabo isega rije bati intama. Abantu bose bayoborwa n'amasega baragwa, nta nubwo baba banahagaze. Ariko turi kugenda, reka dukomeze n'ibindi bibazo. None wewe wemera cyangwa se uvuga kuki kubigisha icyo bita grace nk'ubutumwa? Ubuntu ni Kristo. Kristo niwe buntu, niwe gift twahawe mu isi. Ubuntu ni Kristo. Cyangwa yazanye ubuntu, ashobora kuzana ubuntu kuko wazana uyu munsi ukazana telefone, ntabwo uri telefone, ariko ivuze ngo Kristo ni ubuntu, abandi bakavuga Kristo ni umwami, agira ibintu bitandukanye. None se gift isi yahawe ni iyi gift, kado isi yahawe ni iyi. Ubuntu, reka tuvuge ku ijambo ryitwa ubuntu. Kugirirwa ubuntu ni ikintu cy'agaciro kiba kigutunguye utari ufite kandi utagizemo uruhare. Dufate urugero mu ivanjiri ibya Bikira Mariya nyina wa Yesu, sibyo? Yabonekewe na marayika, aramubwira ati uno munsi ugiriye ubuntu mu bandi bagore bose. Byaramutunguye, ntiyabisengeye, ntiyaranabizi mu bitekerezo bye, byaramutunguye abonekerwa na marayika ko agiye kuba umuyoboro kuvuka k'umwana w'umucunguzi, sibyo? Kristo rero ni ubuntu bw'abantu bari mu isi, ko natwe byaradutunguye, ntitwabyiyiririje, ntago twari tubizi, nta bya 10 n'amaturo, nawe ufite icyo gitekerezo. Imana ubwo iribwiriza iti reka ntange umwana wanjye acungura abari mu isi, bababarirwa ibyaha byabo, mbaho ubugingo. Ubuntu egare Kristo. Izo mbaraga z'umwuka duhabwa, Yesu abwira abigishwa bati ntimuzave Yerusalemu isezerano ritaraza, nzabahereza umufasha. Kristo niwe mufasha wagarutse ari mwuka wera, afasha intumwa, afasha itorero rya mbere, bakora ibimenyetso n'ibitangaza, barakiranuka, baranatotezwa, baranicwa, bahabwa gukiranuka kw'Imana, bahabwa ubwami bw'ijuru. Ubuntu egare Kristo. Ngiye ukuntu mfata ubuntu ni movement iva hariya mu mwijima itugarura mu muco. Yego, ni Kristo ubikora. Yego. Iyo ibyo nibyo yakoze. Yego. Ariko ntabwo ari byo yavuze. Yarabikoze. Nyine ndakubwira nibyo yakoze, ariko si byo yavuze. Uko misiyo yiwe ayishira muri public, usomye muri Matayo 4:17, ushatse wahasoma. Niyo yari misiyo yiwe base, cyangwa se cyari kimuzanye cyambere. Turanabireba no muri Luka, urasanga ko ivyo yagendaga avuga az family abwira intumwa, atadeclare cyangwa se ngo abivuge muri public, icyari ku mutima cyari kimuzanye. Ni naho ngaho urumva Yohana yari integuza ye 3:1, iyo ni misiyo yari afite. Noneho Yesu aje 4:17 nawe azana iyo misiyo. Ndatekereza kuko grace ni ability yari kudufasha kugira ngo tugaruke, kuko tutari dufite ubushobozi bwo kwisubiza aho yadukuye. Ibyo twirukanwa ntabwo ariko twirukanwa, siko bimeze. Badukuye muri Edeni kubera yuko tutumviye, hanyuma kongera dusubire muri Edeni kuko umuntu yataye ubwabo, sibyo? Umwami twebwe abana b'abantu twari turiyo tudafite ubwabo. Ubwo bwami rero kugira tubusubizwe nuko twongera wa muntu wabudukuyemo abutugarurira. Kubutugarurira rero twari dufite ikiguzi bwo kugira ngo tububone. Iyo ubwo bushobozi cyangwa se izo mbabazi cyangwa se iyo ubwo buntu nibwo yatuzaniye, arongera aradufata ukuboko atugeza hariya muri ubwami abuha umwami abona ubwami. Ibyo turabyemera. Reka mbanze some mu Baroma 3. Kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo, ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Twatsindishirijwe ibyaha, dukurirwaho ibyaha kubw'ubuntu bwabonekeye muri Yesu Kristo. Kandi aya maletre wenda ntaguciye mu ijambo, aya maletre yose cyangwa se Paul ari hari yafunzwe ahitari mu Baroma, izi ntandiko kuko yazandikaga afite umwanya, yanafunze navuga yuko yari afite umwanya wo gutangira kwandikira abantu. Usanga
benshi twibanda muri letre mu Bakorinto, mu Baefeso, mu Baroma, kandi ugasanga Yesu ibi byose dusoma wenda mu magambo yiwe menshi usanga ataragarutse, nta n'ahantu wenda wumvise avuga inshuro zingahe kuvuka ubwa kabiri cyangwa se kubatiza yabivugaga ari separate. Noneho nkagaruka ngo kubera iki cyane amaletre cyane cyangwa se abavuga butumwa n'abarimu benshi usanga bifashisha amaletre ya Paulo ntibite ku byo Yesu cyane yavuze, kandi ni byinshi. Kubera ko Yesu cyambere yari afite igihe gito cya misiyo yari muzanye ku isi, ariko yarazi ko umwuka wera naza, yabwiye abigishwa be ngo azababwira byose, azabibutsa n'ibyo nababwiye, azababwira n'ibyendaga kubaho. Kristo urabona ko yamaranye n'abigishwa hafi imyaka 3 n'igice ivuga butumwa ryiwe ryari ry'akanya gato, ariko igikorwa kinini cyari cy'umwuka wera. Ibyo rero Yesu atavuze, mwuka wera yabihishuriye Petero. Ko babuze ngo bagize bandike ntibabonana, bavuga ibikorwa byinshi Yesu yakoze muri Yohana, ntibabona ibitabo babyandikamo ko yatangiye gukora ibitangaza ari n'umwana muto. Ariko icyo nshaka kuvuga, ibyo Kristo yasize atavuze, mwuka wera yabihishuriye ba Paulo, abishura ba Petero, ba Yohana na ba Thomas n'abandi bagenda babyamamaza, kandi umwuka wera arabiherekeza, bigira imbaraga mu babyumvaga bizera. Rero ikibazo cy'uko abantu bibanda ku mabaruwa nuko habayeho igihe gihagije cy'uko ba Paulo bahamya Kristo bafite amahishurirwa ava ku mwuka wera n'amabaruwa ya ba Petero. Ntibivuze ko bigeze batandukana, ibya Kristo babitandukanya n'ibyabo, biruzurizanya. Wasanga aba ba Paulo ikibazo baderingaga nacyo ari cy'abayuda n'abanyamahanga, kuko Paulo cyane wasangaga ubutumwa bwiwe buri mu banyamahanga, ubwo abayuda bumvaga mugomba gukizwa, mugomba kumera nkatwe mu kubahiriza amategeko ntiwasanga yazakemura, kuko iyo uganire cyangwa usomye n'ibitabo byinshi bavuga yuko ibintu byinshi Paulo yakemuraga cyangwa se ari guhangana n'abafarisayo n'abasadukayo n'abari abandi batandukanye b'amadini ba Herodiya n'abandi, ari ikibazo kuko bangaga ko abapagani cyangwa se tuvuge abanyamahanga ko babona agakiza, nako agakiza karaje kubwo buntu Kristo yaraje. So ugasanga wenda muri iki gihe twafashe wenda ibyo twavuga kuko badiringaga na situation aho ngaho y'abayuda n'abanyamahanga, ugasanga aribyo tugize main gospel. Oya, ibyo byaterwa n'imyumvire y'abantu, kubera ko abantu bafite imyumvire itandukanye n'inyigisho ni nyinshi. Ariko genda hamya yuko ikibazo cyabayeho, abayuda bashatse gufata ibya Kristo babikomezanye n'imihango n'imigenzo byabo, batsimbarara kuri ya mahame ya Mose, babicengeza mu by'umwuka kandi bidashoboka. Ni nayo mpamvu urwandiko rwa Paulo, urwandiko rwa Paulo rwa kabiri rw'Abakorinto, igice cya 3 ere ku murongo wa 4 kugera kuri 15, Paulo arabisobanura neza. Abyandikira abayuda bari Korinto mu masinagoge, arababwira ngo si twe twihagije ubwacu ngo twibwirize ko ari twe byaturutseho, niyo yatugize abigisha bisezerano rishya batarabinyuguti, kuko inyuguti irica, umwuka agatanga ubugingo. Abatandukanyiriza isezerano rishya n'isezerano rya kera. Inyuguti yavugaga n'amategeko, kuko barakomeje batsimbarara ku mategeko nubwo ubutumwa bwiza bwavugwaga. Ariya y'imihango cyangwa byose barabikomeje. Abayuda bo bakomeye bashatse gufata ibya Kristo by'umwuka babikomerezeho n'imihango ya Mose, kuko bo bemeraga Mose cyane kuruta na Kristo. Paulo rero ashaka kubibatandukaniriza, abereka ko uwo Mose bavuga n'iyo mihango n'ibiki byavugaga Kristo, banga kubyizera. Ariko Paulo byaramworoye kubwira abanyamahanga bareka ibigirwamana n'amategeko y'ibigirwamana, bizera Kristo 100%. Hari ibibazo nka bitanu ngira tuganiriyeho twihuta, sinzi umwanya wacu wanagiye. Nagira none muri mu ncamake cyangwa se mu myumvire cyangwa mu myemerere yawe, Grace ifata kuko ari Kristo. Yego. Hari aho warugiye gusoma niba washoje sinzi? Yego, haravuga ngo tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro, kuko bose bakoze ibya ntibashikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo bibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo. Bibiliya hari ahantu wenda
tugiye tubiganiraho ni byiza kuko bigeraho bigacanga n'abizera n'abemera ukiri aho ngaho jya muri Luka usome kuri 16 kuri 17 kuko hano wumva icyanditswe kivuga ibi aha ukumva ikindi cyaje kikivuguruza. Ndashaka kumbwira ijambo rimwe impamvu abantu bibacanga ntago babasha gutandukanya amategeko yo gukiranuka no gukiranuka kwa Kristo bitandukaniye. Okay, mbere yuko dusoma muri Luka reka mbigutandukaniriza kugira ngo byumve neza. 10 Abaroma 10 duhere ku murongo wa 5. Ku murongo ya bisa. Bene data ibyo umutima wanjye wifuza nibyo nsabira abisirayeli kumana nukugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Wumvirize neza. Kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko. Hariho Imana isi tarabaho Imana yari ifite gukiranuka kwayo. Kwarahindutse. Tugende buhoro. Kwaraje ntago kwahindutse ubwo kwaraje. Kujya mu bantu barakubona ntibakwizera. Uyu mwanditsi akavuga ngo bagera ngo kuko ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo bwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana kuko Kristo ari w'amategeko asohoraho kandi ni uhesha uwizera wese gukiranuka. C'est ça ubuntu buzano gukiranuka kw'Imana kuko akuzamo. Ubuntu ntabwo ari Kristo. None se ubuntu niki? Ni Kristo yatanzwe ngo azane gukiranuka. Niwe gift. Okay. Niwe gift. Hari nabavuga kuko Imana yo Kristo kurimo se nta gukiranuka. Kristo kurimo bya vrai. Ibyaha ntubitsinda. None se si gift wahawe aribwo wigeze ubisabira. Cya gikorwa cyo kubyemera cyangwa se cyo kumwemera ubwo bushobozi n'ubu. Ariko kuvuga ngo amategeko cyangwa kugira ngo nkomeze icyo bita conscience kugira ngo nkomeze none ufate bya bindi bya Kristo nkure mu mwuka haraza amategeko. Itegeko ni rya rindi rero rikuyobora kuko Kristo afite amategeko ye. Urabyumva? Aho turemera. Itegeko rya Kristo niryo rituyobora. Ntabwo ari itegeko ryanditswe mu nyuguti. Kuko wabisobeye mu Baroma ibi bivuga ngo ntukibe ntukice ntugasambare ntukagire gute byose bihurizwa mu itegeko ry'urukundo. Iyo ufite rero Kristo ufite urukundo. Icyo bisobanura aho ngaho ni ukuvuga ngo iyo ukunda mugenzi wawe ntushobora kumwiba. Yego ni wanamusambanya ni wamubeshya wagira yes. Ni ukuvuga ngo icyatunaniye ni nacyo ubu ngubu turaza kukigarukaho ngira ngo hari abantu batemera icyacu. Yego. Biroroshe cyane guha umuntu amafaranga umwanzi wawe. Yego. Ariko ntibibaho biranagoye cyane kwima inshuti yawe. Tekereza ko aba bantu batemera icyacu n'amaturo n'ibindi nuko n'ubundi badakunda uwo mwami. Umwami se n'ibyacu murabihuza gute? Reka ngwereke concept y'ubwami nabyo twari kubizamo ariko sinzi kubera umwami tuzagaruka. Concept y'ubwami ni ukuvuga ngo Kristo uramwemera nk'umwami. Umwami agira amategeko yiwe. Mbere yo urabizi ko amategeko ukuntu bageraga nk'umwami Salomo uko bajyaga kumutura. Mbere yo kugira muganire n'umwami ugere mu gikari waramuramyaga cyangwa se hari icyo bita gift wamuzaniraga. Sibyo? Iyo gift niyo representing a quality cyangwa se agaciro ufite umwami. Baramutura barangiza kumutura bagafata ituro ryo bamara kureba bakakurebera muri ryaturo. Sibyo? Sinshaka kuvuga icyo bita icyacumi ko ndavuga gusa amatura asanzwe. Bamara kubona ntabwo barebaga amafaranga menshi cyangwa ibintu byinshi. Barebaga paraporo nibyo wasigaje. Uribuka Yesu avuga ngo uyu mukecuru ni watanze byinshi kuko yatanze ibyo yari afite. Ni ukuvuga ngo umwami umaze kumwegurira ukamuha ibyawe byose. Sibyo? Ndatekereza mu bwami ikintu kiyobora ni amategeko. Ayo mategeko wavuze y'umwami ya Kristo. Sibyo? Impamvu bitaturemerera ni cya gihe noneho uba ufite Kristo muri wewe. Ibintu byose ntibiba ubikora nka cya gihe cy'abafarisayo n'abasadukayo kubera bakubwiye ngo ukora. Umutima wawe ukubwira erega ni Bibiliya kuza yaje kubera yuko ni nka convocation. Ni ukuvuga ngo wa mutima nama ubumana bwari bwaratuvuyemo. Imana itangira kuvuga ngo reka mbandikira amategeko ku mpapuro bongere bayasome yinjira muri senses wowe urabizi bikinjira muri brain ikinjira muri soul ikabishyira mu mutima ariyo subconscious. Iyo subconscious none ikongera ikakwibuza ngo iki kintu ni kibi iki ni cyiza. Tuzutwara imodoka tuzugira muri just mu maferuge ukavuga ngo red ni bari red urahagarara. Sibyo?
hari rimwe uba uri no kwihuta ugashaka no kugenda, ariko kubera yuko itegeko ari protection yawe, ariko inyungu zawe ugahagarara. Rero n'aya mategeko rero iyo bibaye harimo rwa rukundo. ayahe mategeko ndashaka untandukaniza amategeko. Reka dushaka tuvuge, nakubwiye ko hari amategeko atatu, uburyo butatu bibiri bivuga. Ayo y'imihango yo yararangiye, Yesu yaraje yarabishoje. Dusuremera ko mu mihango harimo amategeko y'ibya 10 n'amaturo. Ntabwo ari mu mategeko 10 bya 10 n'amaturo, ntabwo ari mu mategeko 10. N'isezerano rishya nta cya 10 kirimo. Wagisoma he? Nsubira muri Matayo 23. Okay. Matayo 23. Tuhasome. Twumve. 23. Mumimino mubu. Muzi gutangisha kimwe mu 10. Ndahazi. None. Ntabwo ari ibya Yesu biriya. Ninde wabivuze? Ririya ntabwo Yesu yabibwiraga intumwa ze. Yabibwira abasadukayo, sibyo? Dore ikibazo ufite. Ntubwire ikibazo ufite. Ntuzi gutandukanya ibihe bya Ancien Testament n'ibihe bya Kristo n'ibihe byo mwuka. Ibihe bya Ancien Testament n'imihango y'i Yerusalemu mu rusengero rw'Ahera Yesu yabisanzeho. Ntiyigeze abikuraho. Matthew iri muri Ancien Testament. Ni Ancien Testament oui. Ibi uri kunsomera ni bya Ancien Testament. Bari muri Ancien Testament kuko Nouveau Testament itangira Yesu apfa akazuka. Nibwo Nouveau Testament itangira. Kuri intuze concept yawe icyacumi ntacyo ntikigenewe muri bisezerano. Naho kiba no mu itorero ry'abizera shaka uhere mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Nta mpamvu byaje mu kubera ko ntibari bafite icyo kibazo. Bari bagifite kuki se mudatangije nakurishaga ikintu cyose akakizana kuko biri yatubwira kuki udakurikiza biriya se byayobowe n'umwuka. Batangije na kwijana sibyo? Cyangwa se reka tuvuge wenda ko byaje amategeko. Igihe cya Abraham ayo mategeko yarahari. Uwese waruzi ko icya 10 cyazanywe na Abraham ntabwo cyazanywe n'Imana. Icya 10 cyazanywe na Abraham ni icyifuzo cy'umuntu, ntabwo ari icyifuzo kiva ku Mana. Yagiye Melkisedeki ni igitekerezo cya Abraham, ntabwo ari igitekerezo kiva ku Mana. Abanyesiraheli nabo baraza ya mategeko dore nguhere reka duhinduye sije gatoya, ariko reka ngusobanurire gato ku by'icya 10. Waruzi ko icya 10 gihera kuri Abraham, noneho na Yakobo akagikoresha kubera kwizera guke akagishiramo umuhigo kubera urugendo ahunga Esau. Icya 10 kikagaruka rindira gato turahasoma ndahazi. Yesu aravuga ngo muzi gutangisha kimwe mu 10 cy'icyanisi na kumino mukirengagiza andi mategeko akomeye, ngo ibyo mwari mukwiye kubikora nabira ntimubireke. Yabibwiraga abatwarwa n'amategeko, ntabwo yabibwiraga itorero ryiwe abafarisayo. Ntuze Yakobo yavuga ngo imirimo itegetswe budafite imirimo bavuga ni imbuto z'umwuka wera muri wowe. Nese urajya gutanga ibya 10 nta rukundo ugira, ntugira guca bugufi, nta ngeso nziza. Icyo navuze kuba wakora ibyo bintu ni naho ntabwo wabikora udakijijwe n'ubundi ntacyo bimaze. Umva nkubwire ibya 10 utanga umuntu wese utanga ibya 10 ari mu muvumo w'amategeko, kuko ibya 10 ni bine muri Bibiliya. Ubwo ugiye nibwo bwa mbere ugiye kubyumva. Okay. Icya 10 cya mbere kiboneka mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri 14:22. Sibyo? Dufite umwanya twahasoma, ariko reka mpavuge ko ndahazi. Haragira hati nugira urugendo rwawe urugendo rukakubera rurerure, uzafate kimwe mu bya 10 cyo mu myaka yawe no mu matungo yawe, sibyo? Wicare uteke ubiryewe n'umuryango wawe kugira ngo ujye witeka ngo umugisha. Ni icya 10 cyo kuribwa cy'umuryango. Abanyamadini barakigisha gutegeka kwa kabiri 14:22. Icyo ni icya mbere cya nation y'Abisirayeli. Icya kabiri ni kuri 28. Uko imyaka 3 izagishira uzajya uzana kimwe mu 10 uhamagara umure w'umusuhuke, imfubyi, umupfakazi, sibyo? Abo bose ubicare kiwawe ubagaburire barye bahage. Icyo ni icya 10 cya kabiri. Aba banyamadini barakivuga icyo cya 10 ko kiri mu mategeko ya Mose, kandi byabwirwaga Abisirayeli apana abanyamahanga. Ibyo bireba Abisirayeli. Ibyo ni bya 10 bibiri nguhaye. Nge ntago gende mu mu Bisirayeli, jewe ndi umwana w'ubwami. Iyo ntanga ubwami harimo gutanga kuko hari ndatangana nuko umutima ubikunze uko umwuka nyoboye, ntago njya gutanga ngo ugire limite. Icya 10 ndatekereza ko ari yo fondation yo gutanga. Oya, Yesu yaratwitangiye, niwe watubereye icya 10, niwe watubereye ituro, adukuriraho imyenda yose. Nta deni dufite ku Mana ko turabana b'ubwami twacunguwe. Ibisigaye urwo rukundo rumbamo rw'itegeko ry'umwami nirwo runtera gutanga n'umutima ubikunze, kandi ngatanga ntitangiriye, ngatanga n'ibirenze icya 10. Ariko nta muntu ugomba kuza kunyobora n'amategeko ngo anyobora ngomba gutanga. Wa mwuka unyobora
niwe unyobora aho ngomba gutanga n'uwo ngomba guha. ukuntu numvise kuri concept kuko wari wanabimbwiye ni ukuvuga isezerano rya kera bijyanye n'ibyo ngibyo ntabwo byemera. Ibyo ni by'imihango y'Abisirayeli byakuweho mu gitabo cy'Abaheburayo, iby'amaturo n'ibya 10 n'ibi byakuweho. Yesu yabibambye ku musaraba mu gitabo cy'Abefeso, ngo iby'imihango n'imigenza bibamba ku musaraba. None je nongere ngenda imitwaro y'amategeko adafite icyo amaze. Ikiganiro cyajeje gusa nuko iminota yagiye. Reka nkurangirize ibya 12 bisigaye bibe bine, ugende ubibwire bene wanyu. Kubara 25 18 harimo ibindi bya 12 bibiri. Kimwe muri ibyo bya 10 nicyo kigaruka muri Marake. Nkumenera ibanga rero. Haravuga hati ngo Abisirayeli bazana cya 10. Aho bari bakiri mu mihango y'urusengero rwa Herahera. Ngo namwe abarewi mukuremo igice cy'icya 10. Mujye kuntangiriraho ituro rye Uwiteka. Birababarwaho ko namwe mwatanze icya 10. Umva yari nk'umusoro ugaragarira abantu bose ko bagiye gutura iyo mana. Rega ibi bya 10. Isezerano rya Risha hari aho bavuze ko tudatanga icya 10. Ntaho biba. Okay, uko bitariho rero nuko n'ibyo bitanditseho. Yenda tekereza kuko n'ibisezerano rya kera ryarabivugaga ni kuko bavuga ngo Adamu, sibyo? Adamu ni wo waremwe mbere. Ntabwo wigeze kumva ngo bavuga ngo Imana mu isezerano Risha ngo havuze ngo yaremye undi. Ya, ndumva sinzi nimba hari aho ndahumva haremwe Adamu abandi ni nkomo. Isezerano Risha hatabuza icyacu hakaba hatanavuga icyacu. Ngenda tekereza kuko nk'igihe cy'ikanisa rya mbere cyangwa se itoro rya mbere ntibari bafite icyo kibazo, iyo concept yo kuvuga ngo gutanga icyacu kuko hagera uribuke cyane na Safira batangaga 100%. Rero twebwe rero kubera yuko turi kure bwa busabane bwacu n'Imana wenda butari nagize cyangwa se inyigisho twagize zidahagije kubera bondage, hari ibintu bisa amategeko batwigishije amategeko ko ari mabi batwigisha ku buntu aribwo bwiza. N'amategeko si mabi buriya. Iyo umuntu yabaye muri bondage cyangwa se yabaye mu buretwa, icyo gihe abashaka ikintu kimworohera kubera yuko ni ukuvuga ngo yabaye mu butayu igihe kirekire arashaka kugera Kanani aho bamubwira ngo ibintu byose byarakemutse umudendezo. Ni naho abantu benshi baguye. Nge ngatekereza kuko ibi byose nimba mu isezerano Risha batarabibujije haravuyeho iyo migenzo. Ceremonial law niyo zavuye ayo mategeko. Ayo mategeko nkubwira y'imigenzo gutanga inuma gutanga iki ibyo nibyo zavuye. Harantu numva uri gucanganyikira. Ntabwo ndi gucanganyikira. Reka nkubwira ahantu uri gucanganyikira. Dufite itegeko twahawe n'Umwami. Ni itegeko ry'urukundo. Niryo riyobora abizera. Umuntu wese ufite uwo mwuka w'itegeko ry'urukundo muri we umuhata gutanga nawe ugakitanga kubw'Umwami. Cyacumi cyaziye abapasiteri cyangwa se abatambyi n'insuhuke n'abapfakazi n'imfubyi. Ese abo baracariho cyangwa ntibakiri? Abo ntago bakibaho. Twese twabaye ubwoko bw'Imana. Niko Petero avuga. Petero avuga ngo turi ubwoko bw'Imana, ishyanga ryera, turabatambyi. Nta mupasiteri w'umutambyi ubaho. No, twese turabatambyi abizera Kristo. Bose bagomba kurya kuri ibyo bya 10. Imfubyi zimeze gute se? Zo mu mubiri. Izi imfubyi bavugaga ni mu mwuka cyangwa ni mu mubiri? Izo zakira nizo mu mubiri. Ufashe iki cya 10 iri 28 aho ngaho mu gutegeka kwa. Dore ikibazo mfitanye naho tutari kumvikana. Jewe ndi kukubwira kuyoborwa n'umwuka, uri kumbwira kuyoborwa n'amategeko. Tukira aho ngaho iyo abantu bari kuganira ntubu buri wese abafite uko yemera. Yego. Hanyuma haroko dusobanukirwa biriya bitandukanye. Sinangombwa kugira ngo nemere byo wemera. Sibyo? Nanjye nuko. Ntitunagirane n'ikibazo cyo nyumvise bisubiramo cyane. Wewe ufite ibyo uhagazeho, ufite ibyo mpagazeho. Hanyuma nunyereka muri Bibiliya akavuga ngo icyacu mu isezerano Risha ntikiriho. Je nari nkweretse muri Matayo hari na Luka birahari. Warangiza ukavuga ngo wenda ni isezerano rya Ancien Testament. Nta kibazo, sibyo? Somera icyanditswe kimwe ariko ntitwatinze wenda wari kugira icyo uvuga tukagaruka muri bwa butumwa tukazafata indi seri ya 2 cyangwa ya 3 senzi tujya no muri ibyo bintu kuko twavuze kuri Grace tuvuga ko bya 10 tuzamo n'ibingibi by'amategeko ariko twari mu cyo bita kugira ngo bisobanuke neza tubisoze neza gato nkoreka conclusion kuri iyi verse noneho biraza gusobanuka. Matayo 11 ku murongo wa 12. Uhereye ku gihe cya Yohana umubatiza ukageza none ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa intwarane zibugishamwe imbaraga kuko abahanuzi bose n'amategeko byahanuye kugeza igihe cya Yohana. Ayo mategeko uri kumbwira yose bya 10 n'amaturo byarangiriye mu gihe cya Yohana umubatiza. Abantu zidufite
ubuhanuzi ni Kristo, kuko igitabo cy'Abayobora kiratubwira ngo Imana ivuganira natwe mu kanwa k'umwana wayo Kristo. Ntabwo iri kuvuganira natwe mu bantu baza b'inzaduka bazana ubuhanuzi bw'uburofa. No, umwana wayo niwe uvugana n'imitima yacu ubuhanuzi bw'Imana. Yohana niwe herezo ry'isezerano rya kera. Kuko uri kuvuga kuri 15 okay ngende muri Luka uri muri ntuza komeza ni muri Matayo. Kuko abahanuzi bose n'amategeko byahanuye kugeza igihe cya Yohana. Kandi niba mushaka kubyemera ni we Eliya wahanuwe ko azaza. Ufite amatwi yumva ni yumve. Ariko abikigenda bagereranya n'iki? Bamaze nk'abana bato bicaye mu maguriro bahamagarira abagenzi babo bati twabavugirije imyironge ntimwitaba, twaraboroze ntimwarira. Kuko Yohana yaje atarya atanywa, bagira batafite daimoni. Umwana w'umuntu aje arya anywa, bagira bati dore iki kirura cy'umunywi w'inzoga. Inshuti y'abakoresha bikoro n'abanyabyaha, ariko ubwenge bwerekanwa n'imirimo yabwo. Sibyo? Ijya muri Luka. Iryo jambo no muri Luka rirahari. Luka kangahe? 16. 16. Sibyo no kuri 17. Yego. Haravuga ati amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Urumva uwa mbere uko yavuze Matayo? Yes, komeza munsi yaho. Uhereye icyo gihe ku gihe niho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe umuntu wese arabutwaranira. Icyoroshye nuko ijuru n'isi byashira kuruta uko agace k'inyuguti imwe yo mu mategeko kavaho. Ayahe mategeko? Niyo yandi Yesu yaje gusohoza. Yesu ntiyazanywe no, twumvikane ni Bibiliya uri gusoma. Iki cyanditswe kiravuga ngo bigishaga Eliya, urumva yarafite ubuhanuzi, Mose afite ya mategeko ibyo bashakaga kuvuga. No kuvuga ngo kugeza icyo gihe hatangiye icyo bita message. Ni nana nakubwiye ngo usomere muri Matayo 4:17 tujya mu bindi. Haje ubutumwa ari bwo original ubuzanya ari bo mwami, kuko abandi bose ntibari bafite ubutumwa. Azana ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu haje concept cyangwa se icyo bita gospel ya kingdom. Ukuvuga yaratugaruriye bwa bwami. Aravuga ngo guhera ubu ngubu ubwami bw'Imana nibwo bugomba kandi kugira gutwaranira. Sibyo? Noneho ikibazo ahangaha twari tukwiriye kuvuga. Umwuka wera yarataraza ariko wibuke ko umwuka wera yarataratanga. Ndabyumva. Yesu yavugaga aya magambo kuko umwuka wera yarataratanga. Igihe umwuka yatanzwe niwe yatanze gukiranuka mu bizera. Nanjye nkubaza ikibazo. Ese amategeko arareba abakiranutsi cyangwa areba abanyabyaha? Amategeko arareba abakiranutsi. Ubisoma he? Reka mbiguhe urugero. Ese nubaha amategeko y'iki gihugu kugira ngo nzabe umwene gihugu w'iki gihugu? Ubivanga by'igihugu. Ni ibintu ni concept. Hari amategeko y'abantu. Ni concept. Amategeko y'abantu sibyo n'amategeko y'umuco n'amategeko y'inyuguti yanditswe mu gitabo n'itegeko ry'umwuka biratandukanye. Ubu buntu vuga nibwo bwangaruriye za mbaraga zo kugira ngo nubahe ya mategeko. Apana y'abantu ariko y'Imana ndi kukubwira. Amategeko y'Imana ni iryo tegeko riri mu mutima wawe. Ni nacyo kibazo dufite cy'ubwami bw'Imana. Ya mategeko y'Imana aje akaba mu bantu, kuko ni twebwe turi abami, turi abatambyi bazima mu isi. Sibyo? Nitwe duhagarariye, turi abambasaderi. Ayo mategeko ni tutayashira mu mitima tugafata adafite source iva kuri Kristo aribwo umwami. Nicyo kibazo gihari. Ngewe ngomba gupresentinga Kristo hano mu isi. Sibyo? Kristo ni ukuyobora cyane amategeko akuyobora. Nsomera mu bazi musubize. Ni Kristo ukuyobora na amategeko akuyobora. Ni Kristo unyobora, akaba yaranyandikiye cyangwa se ibitekerezo byiwe ku mpapuro ari byo Bibiliya. Ikibazo gihari tutari twaganira nawe, twari kuvuga tukadefininga itegeko niki. Kuko uyu mwami avuze yitwa itegeko. Ntuzi abami ntuzi abaperesi n'abamedi. Haravuga ngo icyo umwami yasinye tikiva. Dore rero ngo uhinyuze ibyo uvuze. Timoteyo wa mbere igice cya mbere umurongo wa 9. Kandi tuzi yuko amategeko atashiriweho abakiranutsi. Keretse abagome n'ibigande n'abatubaha Imana n'abanyabyaha n'abatarabera n'abatita ku by'Imana n'abakubita abase n'abanyina n'abicanyi n'abasambanyi n'abagabo bendana n'abanyagabantu bakabagura n'ababeshi n'abarahira ibinyoma n'ibindi byose bidahura n'inyigisho nzima. Amategeko reba dusomye muri Luka ntabwo yasomye ngo aho kugira ngo ukureho akantoze kamwe gusa. Nibyo nkubwira, nibyo nakubwira. Isi n'ijuru byavaho kugira nibyo mu gihe cya Ancien Testament. Nouveau Testament dufite gukiranuka duheshwa na Kristo. Ntabwo amategeko andeba. Mu Baroma naho ni muri Ancien Testament hamwe avuga ngo aya mategeko yose bakayarondora
ibi byose none se ariya mategeko yo mu baroma Pawulo avuga yavuze ngo ntukibe ntukice ntukagira gute mfite Kristo nasambana gute nakwiba gute ese ubu nkubwire ngo genda wambara imyenda kandi wambaye imyenda mfite gukiranuka wambwira ngo ninkiranuke kandi mba mu gukiranuka ese twaremwe kugira dukiranuke none se umwana aberaho kugira ngo ababaza ababyeyi reka mbaze iyi nari kubashije ntabwo ari nimba twararemwe kugira dukiranuke sibyo ni ukuvuga ngo Adamu ubwiwe yarakiranutse urazana Adamu utaragiraga umwuka w'Imana muri we mfite umwuka w'Imana uma gukiranuka Adamu ntiyarafite umwuka w'Imana yewe nambaye Kristo Adamu ntabwo yarafite umwuka imbere muri we Adamu yarafite Imana imuri hafi ntabwo yarakeneye kuvuga ngo Adamu ngo umwuka ngo ni ukuvuga ngo Adamu yari muri Edeni yari mu bwami bw'Imana tout à fait ndabikwemereye sivyo ariko ntabwo ubwo bwami bwari mu mutima we no kuramya nibi ngibi tuvuga worship ntabwo yabikoraga no gusenga ntiyasenga kuko ni yarabikeneye yarafitanye ubusabane n'Imana reka mwibariza akabazo urajya kuri Adamu wo mu mubiri wagiye kuri Adamu Kristo waje mushyashya uyu yaje kugira ngo asubize ibyo Adamu wa mbere yananiwe siko bimeze tout à fait mbwira rero Adamu ntabwo yaje gukemura ikibazo cy'aya mategeko wambwira cya Abrahamu yagarutse kuri Adamu wigize wumva avuga Abrahamu yavuze Adamu niyo mpamvu ndi gutinda kuri Adamu tugende oya uratinda mu bintu by'Abadamu babiri utarabanza kubasobanurira neza isezerano rishya tutamenya ijya kera tugende buhoro Adamu wa mbere yazanye icyaha uri kumbwira ni Adamu wazanye icyaha Adamu wa kabiri azana ubugingo siko bimeze rero numa example ume kuri Adamu wa kabiri kuko yazanye ubugingo kugira ngo ko ndamupinga Adamu wa kabiri nuko tari uri kumbwira ukambwira uwa mbere n'intege nke ziwe ikibazo ufite ni iki ngiki nanjye nkubwire kandi ntari kwemera ngewe sibyo hari ma lettre ibibazo Paulo yakemuraga by'abanyamahanga n'abayuda arizo mpaka bari bafite abanyiziraheli bashakaga ko bubaha ya mategeko y'imihango ceremoniyo n'ibindi nibyo yababwiraga ariko Paulo wenyine iyo usomye muri ibi byakozwe n'intumwa avuga iby'ubwami aragaruka nyine akavuga ngo ntimugakerese cyangwa se ngo mufate ubuntu bw'Imana mu bukinishe sibyo na James akavuga ngo imirimo nibyo nakubwira kandi ntabwo iba hatari itegeko buriya nimba ni Hebrew context nk'umwarimu wigisha Bibiliya sibyo noneho ikibazo gihari ni uko mudasobanura cyangwa se amategeko ngo tumenye ngo aya mategeko turayemera mu isezerano rishya cyangwa se rya kera niho havanga abantu igihe niko ntekereza kuri aya mategeko ngo 10 ariko usanze ari ya 10 nanone n'ubundi usanga nariya yose bakoreshaga afite akamaro nko bangaga kujya nk'ingurube bakajya usanga n'ingurube impamvu banga kujya ingurube y'ibintu byose kandi usanga muri immune cyangwa se mu mubiri wawe itera indwara za microbe n'ibindi ntibajyaga amafi nawe yajyaga iri muri za micro acide ukuvuga ibintu byose bifite inyungu so ikibazo gihari nabonye gihari no kutemeranya lonic itegeko wambwira mu mutima dijya mu mutima ryavuye hehe icyo bita precept concept idea ikaza ideology ikaza ari cya gitekerezo ese shaka kumbwira yuko hari umuntu ku isi ushobora amategeko hari wabayeho navuga nko mu gihe igihe uvuga iki ngiki ni cya kera cyose tugishyiremo ninde wigeze yubahiriza amategeko ko byose bivuga ngo bose bakoze ibyaha niyo mpamvu tugomba wa mwuka murasubira mu mategeko umwuka w'Imana no gusoma Bibiliya na bwa buntu nge sinanze ubuntu ariko ubuntu nanze ko ari ubutumwa wowe wanze ko ari ubutumwa okay sawa kuko Yesu yenyine niho twagiye kuzusoma hariya muri Matayo 4:17 aho yatangiye adekarara misiyo yiwe kuko aravuga ngo nimubanze mushaka ubwami bw'Imana tuvuge ko muri Matayo 6:30 no gukiranuka n'ibindi byose tuzabyongerwa ntaho Yesu nigeze mvuga aravuga ngo ubutumwa ni grace cyangwa se ubuntu ije nakubwiye ko Kristo niwe buntu niwe gift isi yahawe nicyo jewe nemera muri ngewe kuko niwe udushoboza byose niyo mpamvu baravuga ngo ushobozwa byose na Kristo kimwe sinongera kuzana ibindi ibyakozwe n'intumwa 28 kuri verse ya nyuma 28 sinzi mwene data ndango iminota yagiye ariko hari ibindi bibiri uri buze kudusobanurira tugumwa some kuri 31 tangira kuri 30 usome na 30 amara imyaka 2 itagabanije mu icumbi rye bamucumbikiyemo kujya atanga ibiguzi yakiraga baje kumusura bose akabwiriza iby'ubwami bw'Imana akigisha iby'umwami Yesu Kristo ashize amanga rwose kandi nta wamubuzaga turagarutse muri part 2 turi kumwe n'umukozi w'Imana nk'uko yabibwiye
ntiyongera kubibwira, ndakeka ko ari part 2 gusa turakomerezaho. So urakaze neza mukozi w'Imana. Tudatinze rero hari ikintu tugira ngo mu abadukurikiye cyangwa se abifuza, hari ibibazo byinshi abantu bibaza bagatekereza ku bya 10, bagatekereza ku nyigisho zihari z'ubu ngubu, ubuntu, amategeko, ese icya 10 cyavuyeho, ese icya 10 ninde ugomba kugitanga, ese hari abavuga ko icya 10 kugitanga ari umuvumo, isezerano rya kera ntabwo tukiririmo, isezerano rishubu ngubu ntabwo rivuga ku cya 10. Nibyo tugarutseho tugenda dufata ibintu bimwe n'ibindi. So tugiye kuganira mu minota mikeya, mukurikire kandi muzatanga ibyifuzo bitandukanye na comment kuri ibi bintu, abantu ukuntu byose bemera ntitwemera kimwe kandi dufite abarimu benshi batandukanye, ariko Imana izabafasha kugira ngo dukomeze duhabwe umugisha hamwe. So pastor, ikibazo rero twari ku kibazo cyitwa amategeko, cyangwa se gukizwa kubw'amategeko, gukizwa kubwo buntu. Bari muri Kristo iyo bafite urukundo ibintu barabikora kenshi. Twari kuri iki cya 10. Wambwiye ko ku cya 10 wowe utacyemera, udatanga icya 10, cyangwa se abantu bose batanga icya 10 ari bafite umuvumo. Ibyo bintu niko bimeze. Icya 10 ntago kiba mu mategeko 10 y'isezerano rya kera yatangiwe ku musozi Horebu, Imana igirana n'Abisirayeli isezerano ryo kumvira amategeko. Icya 10 n'amaturo biboneka mu mategeko y'imihango n'imigenzo by'umuco Imana yahaye Abisirayeli. No kuvuga ayo mategeko y'imico n'imihango na mategeko 613. Hakazaho amategeko 10 ari ukwayo yahawe Mose. Rero amategeko 10 nabibabwiye asobanura Kristo. Asobanura Kristo. Amategeko anabanza avuga imibanire y'umuntu n'Imana. Amategeko 6 akurikiyeho avuga imibanire y'umuntu na mugenzi we. Umuntu wayasohoje ku isi ya rurema, kuva isi yaremwa ni Kristo wenyine. Niwe wakunze Imana n'umutima wose n'imbaraga n'ubugingo, hanyuma niwe wadukunze nkuko yikunda. Niwe wenyine wasohoje amategeko 10. Ariko rero amategeko y'imihango n'imigenzo azamo ibya 10 n'amaturo, iby'imihango y'abari mu iby'inyamaswa, ibyo kuri ibiribwa n'ibitaribwa, iby'abasuhuke, iby'abarewi, ibyo byose na amategeko 613. Iyo yasomye muri biriya bitabo bya Mose, ngashaka kukubwira ko impamvu y'ayo mategeko yabayeho, ibyo bya 10 n'amaturo bikomoka ku mana z'abanyamahanga za gipagani. Nazo zaratambirwaga ibitambo, zari zifite abatambyi, zari zifite amaturo, zahabwaga ibya 10. Igihe Imana yatoranyaga ishyanga rya Isirayeli ikarihitiramo kuri beri, ikagira n'isezerano ko ibabereye Imana, iza kwifashisha igitekerezo cya Abrahamu. Icya 10 gikomoka ku gitekerezo cy'umuntu w'inyama n'amaraso witwa Abrahamu. Amaze kurwanya abami 5 bakedorahoma mu gitabo cy'Itangiriro, nibwo yavuze ngo agomba gutanga icya 10 kubyo yanyaze abanzi be. Abonekerwa n'umutambyi witwa umwami w'i Salem, Melkisedeki, amuha kuminyago mwo icya 10 kuko yamubafashije gutsinda abanzi biwe. Nta nubwo yamuhaye kubyo yejeje mu murima, nta nubwo yamuhaye kubyo ku matungo ye, yamuhaye kubyo yanyaze, yibye, yambuye abanzi, atanga mu icya 10. Icyo gitekerezo rero kubw'imibanire myiza y'Imana n'umuntu witwa Abrahamu, Imana yifashishije icyo gitekerezo mu gihe cy'ishyanga rya Isirayeli rimaze kwemera kuko Imana ibabera umwana. Nibwo rero haje iryo tegeko ry'icya 10. Ariko iryo tegeko ry'icya 10 naryo riboneka nk'uko Imana nayo iri fieri ko abantu bayo bayitura amaturo, ikagira ububiko bw'ubutunzi nk'uko n'izindi mana z'inyamahanga z'abamareki, abayepsi, abamediyani, abafilisitiya, nk'uko izo mana nazo zari zibayeho ziturwa zifite ububiko bwazo. Kuko n'Imana nayo yari umwami w'Abisirayeli icyo gihe, abandi nabo bafite imana zabo zibigirwamana by'imana zabo. Rero ariko Imana ije kubaha iryo tegeko riri mu mihango n'imigenzo n'amaturo, yaje ari ibya 14. Nibyo nababwiye. Ibyo bya 14 rero nabyo ntago babashije kubisohoza ngo babishyitse, n'amaturo yarabananiye. Buri yuriya Maraki abanyamadini basomera abayoboke babo, ntago Maraki abwira abayoboke
arabwira ba batambyi batagikuraho icya cumi mu bya cumi ngo bature Uwiteka. Ni nk'uko uno munsi twakavuze ngo abapasiteri biyita abatambyi n'abakozi b'Imana nibafate mu buturo bw'ibya cumi abakristo bazanye nabo bagende batangiyeho ituro, ariko ntabwo ariko bikorwa, kubera ko ibyo byose byarangiranye n'iki gihuzu cyakingirizaga hera cyatabutsemo kabiri bikurwaho. Tugiye kubisoma rero ngo byakuweho ryari. Igitabo cy'Abefeso igice cya 2 umurongo wa 13, umviriza uko havuga kugira ngo abantu babashe kubisobanukirwa. Yesu yakuyeho amategeko y'imihango. Munyihanganyire ndatanga nk'ibyanditswe bibiri bibisobanura neza. 2:13 aragira hati, ariko noneho kuko muri Kristo Yesu mwebwe abari kurekera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo, uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe babiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya, amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo ba babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo. Imihango y'ibya cumi n'amaturo, kujabika intoki mu mazi, ibiribwa n'ibitaribwa n'indi yose Yesu yabibambye ku musaraba bikuraho. Nidusoma igitabo cy'Abaheburayo, umviriza uko n'Abaheburayo havuga. Uyu mwanditsi w'Abaheburayo arabisobanura neza. Munyihanganyire gatoya tuhasobanure naho. Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 8 haragira hati, nuko rero icyo umwuka wera tumenyesha nuko inzira ijya hera cyane yari tarerekanwa ihema rya mbere rikiriho, ari ryo ryashushanyaga iby'iki gihe cya none, ubwo abakurikiza amategeko yaryo batura amaturo bagatamba ibitambo bitakibasha gutunganya rwose umutima w'ubitura. Kuko ibyo hamwe n'ibibwiriza iby'ibyo kurya no kunywa no kwiyibiza no kujabika byo mu buryo bwinshi ari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa yategetswe kugeza ku gihe cyo gutunganywa. Ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi w'ibyiza bizaza, anyura mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki, ibyo ni ukuvuga ngo ritari iryo mu byaremwe ibingibi. Muze gusoma igitabo cy'Abaheburayo kirarisobanura neza cyane. Ku gice cya 10 mu Baheburayo nyine haravuga ngo, ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafite ishusho yabyo ubwayo, ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Iyo abibasha ntibaba bararorereye kubitamba, kuko basenga baba barejejwe rwose ntibabe bakimenyaho ibyaha, ahubwo bahora bibutswe ibyaha byabo n'ibyo bitambo uko umwaka utashye. Erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ay'ihene akuraho ibyaha. Nicyo cyatumwe ubwo Yesu yaza mu isi avuga ati, ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri. Ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Mirako ndavuga nti, dore ndaje Mana mu muzingo w'igitabo, niko byanditswe kuri jye, nzanywe no gukora ibyo ushaka. Amaze kuvuga ibyo, ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse kandi ntiwabyishimiye, aribyo bitambwa nk'uko amategeko yategetse. Ahera ko aravuga ati, dore nzanywe no gukora ibyo ushaka, akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Ibi rero ngusobanuriye amategeko y'ibya cumi n'amaturo Yesu yabibambye ku musaraba n'andi mategeko yose. Ari amategeko 10 aza mu buryo bw'umwuka atwanditswe mu bwenge. Yarayabambye. Ayo 10 atwanditsemo ni mu mwuka yatujemo, tuyarimo. Nibwo buzima bw'abizera, niko gukiranuka kw'abizera. Niyo dutanga, ntago dutanga dufite limite, dutanga ibirenze ibya 10 bitewe n'umwuka wa Kristo n'urukundo rw'uko rudutegeka gutanga, nabo tugomba gufasha. Ariko tugarutse rero gatoya, nshaka kukubwira nkumenera ibanga. Umuntu wese utanga ibya 10 ni ikivume cy'amategeko. Ikivume cy'amategeko. Tugiye kubisoma nabyo. Ikibazo gihari ni title y'icya 10 cyangwa gusa gutanga. Title. Ikibazo ni title icya 10 kizana umuvumo, nikizana umugisha. Kare mu kiganiro twakoze twasomye hariya muri Matayo nubwo bavuze ngo ni Ancien Testament, sibyo? Haravuga ngo kuva, nukuvuga ngo ntabwo naje gukuraho amategeko muri Matayo ibice
yaje kuyarangiza verisi. Hanyuma munsi yaho hakavuga ngo kugeza isi n'ijuru bivuyeho, kandi isi ntiravaho n'ijuru ntiravaho. Mu Baroma twavuze muri ya mategeko 10 wowe wavuze, twavuze ngo kubera amategeko barayarondora yose, amategeko 10 uvuze akavuga ngo urukundo niko ruyasoza, cyangwa se mu rukundo byose birashoboka. Ni naho nakubwiye ngo amategeko ntabwo twayishoboza, ariko kubera bwa buntu twahawe imbaraga zishobora gusustain cyangwa dushoboza kugira ngo twubahe ya mategeko, kuko itegeko ntabwo umviriza ngo bw'umufre ntabwo ari imihango. Nanjye nabigusobanura. Yesu yavuze amategeko 10, kuko numanuka hasi kuvuga 615 mu imihango, kuko hari uburyo butatu Bibiri ivuga amategeko. Hari y'imihango icyo bita ceremonial cyangwa se icyo abantu bishiriraho, hakabaho icyo bita natural cyangwa se divine. Hanyuma ukongera kandi wavuze neza uvuga ngo iby'umwuka ngo agutegeke. Uyu muntu nimba umwuka yamutegetse yavugiye muri we, kandi mu Isezerano Rishya ntaho wavuze ngo havuga intuzi cya 10, kandi ntaho tubona nanone havuga kuko icya 10 cyavuyeho. Wowe kuravuga gusugashyiramo mu mategeko, ukavuga mu mategeko y'imihango sava nta kibazo, ariko gukorera nko mu byakozwe n'intumwa 20:35 aravuga ngo gutanga, Yesu wenyine yivugira gutanga biraruta guhaha. Ntituze nimba gutanga ari icyo cya 10 cyangwa se ari amaturo cyangwa se ari icyo biti compassion cyangwa thanksgiving. Ngubaze ikibazo ubundi tujye muri principes z'amategeko y'ibya 10. Nakubwiye ibya 10 ko ari bine. Nabyumvise. Abantu barigishwa icya 10 kimwe, kandi iyo wishe itegeko rimwe mu mategeko yose uburi kivume cy'amategeko. Kuki mwigisha abantu gutanga icya 10 biri mu mategeko ya Mose? Aho niho ikibazo cya mbere kiri. Nimba rero abantu bari kwigishwa icya 10 kimwe bakirengagiza andi mategeko yose, ni bivume by'amategeko. Kubera iki byanditswe mu gitabo cy'Abagalatiya 3. Ndira gato umurongo wa kangaye duhere mu wa 2. Ibi byonyine nibyo nshaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa se nuko mwumvise mukizera? Murabapfapfa mutyo, mwatangire mu by'umwuka none mubiherukije iby'umubiri. Ya mibabaro myinshi mwayibabarijwe ubusa, nimba yari iy'ubusa koko? Mbese iba umwuka igakora ibitangaza muri mwe, ibikoreshwa nuko mukora imirimo itegetswe n'amategeko, cyangwa nuko mwumvise mukizera? Rindira gato. 10. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni bivume, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore. Wewe ni uri gushiramo ayo y'imihango uri kuyashiramo, uri kuyazana mu mategeko 10. Iki gihe cya Kayini na Abeli batanga icyo batangaga se impizi cy'umweru, hariho ayo mategeko uvuga. Icyo gihe batangaga ibitambo byo ku gicaniro, sibyo? Imana ikahumurirwa n'umubabwe mweza. Umuhinzi agatanga. Tugume ku cya 10 winjyana kuri Kayini na Abeli, tugume ku cya 10, sibyo? Nakubajije ikibazo. Amategeko ntiyari yaba. Wimvangira, nakubajije ikibazo. Ibya 10 nagusomeye 4. Uyu mwanditsi aravuze ngo wiki itegeko rimwe aba ari kivume cy'amategeko, kuko utasohoje amategeko yose. None se ibyo nkubwira urabihakana ko uwishe itegeko atari kivume? Simbyemera. Ntubyemera Bibiliya? Kubera yuko izi nzandiko wasoma za Pawulo ibibazo yararimo zari conflict, ntabwo yazatangira icyo bita amakanisa, ntabwo yazera n'amategeko nawe. Umva nkubwire, yazakemura ibibazo hagati y'abapagani n'abayuda, amakonflict yararimo, ariko si wowe uzanye ubutumwa. Niho nawe nakubwiye ngo jya mu ivanjiri bitabo bine, niho harimo ubutumwa. Ubutumwa Pawulo yavuze nagubwemera. Ntabwo mvuga ibyo yazakora by'Abakorinto n'Abagalatiya ngo simbyemera, ariko we ibibazo evidence cyangwa se ibibazo yazakemura sibyo turi mu uyu munsi wa none. Ni nayo mpamvu mu Isezerano Rishya abakristo cyangwa se abizera banza wumve, abakristo cyangwa abizera batangaga, buri wese yagurishaga imirimo muri kigiye cy'Abananiya n'Abasafira, baratangaga akagurisha umurimo wose akawuzana. Ntibari bafite ikibazo cy'icyacumi cyo kuvuga icyacumi. Impamvu ubu abantu bari kuvuga icyacumi aya masaha ni ukubera yuko abantu bagiye kure y'Imana. Gutangira Imana cyangwa se kwitanga biragoye. Niyo mpamvu yamara person y'ikintu cyabaye person ashaka kukigira icyo bita nation cyangwa society community. Umva nkubwire rero, rero mu bwami bw'Imana, nimba turi kwigisha ubwami bw'Imana, mu mategeko gutanga cyangwa se kuza imbere y'umwami ugomba kuzana icyo bita icyacumi n'amaturo. Ibyo wakoze y'inyuguti nzanira itegeko ry'umwami. Reka n'amategeko, aya mategeko yanditse
nuko mu mitima twayananiwe batwohereza convocation ariyo haje mu Bibiliya. Muri bivume by'amategeko Kristo rero nicyo yazanye nk'ubuntu, arabuzana kugira ngo tugire imbaraga ability. Uribuka Paulo avuga ngo sinjye uriho ni Kristo cyangwa ubinshoboza. Ibyo ngibyo uzabizarakora neza amategeko ugomba kubishoboza. Yesu azabwira gutanga icyacu Yesu wundi. Yakobo 2:24-26 yaravuze ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Yakobo yarari he kugeza ubu uko turi kudiskitange nawe ntabwo uri kunsubiza ikibazo cyanjye. Nge nagusubije ntabwo wansubije ibibazo Paulo yazakemura sivyo turimo. Nge ngusomeye ibyanditswe bivuga ngo umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore aba ari kivume cy'amategeko. Nakubwiye ngo mu mategeko y'ibya 10 ni 4. None mwebwe muratangisha icya 10, muradeklara icya 10 kimwe, bitatu mubikize ku ruhande. Ntago wemera ko muri mu buvumo w'amategeko aho ngaho. Icyo kimwe wabanje ukagitanga nacyo cyakunaniye. Vuga wowe ngo cyakunaniye. None urashaka mu mategeko urashaka mwiki? Amategeko kandi muri Luka hatubwiye kuri 16-17 akavuga ngo uzakuraho iryo tegeko rimwe n'akadomo kamwe ntazabagwa mu bwami bw'Imana. Urayakuraho gute? Ijambo Paulo yavuze iki cyo cyamaze kugutsinda kuko nakubwiye ko umuntu wese udakora amategeko yose ngo yasohoze ni kivume cy'amategeko. Amategeko bavugaga niko byanditse nayahe ugomba kuyamenya kuko Bibiliya ifite amategeko uburyo butatu. Twumvikana. Yes. Abayuda batsimbaranaga ku mategeko bakanga kwizera Kristo. Paulo arababwira ko batsindishirizwa no kwizera, bo bakavuga ko bagomba gukurikiza amategeko. Abandikira babwira ngo umuntu wese udahirimbanira gukurikiza ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose akica itegeko rimwe aba ari kivume cy'amategeko. Icyo gihe konflikt yari hari Paulo yazakemura wabanje kuyasesengura. Nubu biracyari umuntu wese wizera imirimo itegetswe n'amategeko ni kivume. Kuko nimba wumva yuko uzatsindishirizwa no gukurikiza amategeko, ayo mategeko niyo azagutsinda kuko utashoboye kuyakurikiza yose ngo yasohoze. Ntuzaza ngo ubwire ngo utangire ubwire ngo tanga icyacumi ataremera atarakiza. Uwizera amanika amaboko akemera ko amategeko yamunaniye, Kristo akaza kumukuraho umutwaro w'amategeko akamuhereza ubuntu bwe bumuha gukiranuka nkuko Imana ibishaka. Iyo nicyo bita salvation by grace. Karababwira ngo nibakizwe ni preaching, ariko kubigisha ntabwo wahura n'umuntu ngo uratangira kumwigisha icyacumi atarakizwa. Je ntabwo njya kwigisha abantu icyacumi, mbigisha urukundo rwa Kristo n'ubuntu bwa Kristo, akizera ibisigaye Mwuka Wera akamuyobora. Atanze nta kibazo. Gutanga n'ibindeba. Rero reka kumubwira ngo utanga ngo azagira gute. Sinzi ukuntu wavuze ngo ngo utanga icyacumi. Ntabwo nakwigisha umuntu gukurikiza amategeko, ntibishoboka. Nigisha umuntu gukurikiza Kristo. Uwo Kristo ni uzamuyobora. No byanditswe twasomyeho muri Luka no muri Matayo kugeza isi irangiye n'ijuru ntabwo byemera. Biriya byavuga amategeko 10. Ayiyura yemera. Ntabwo yandayemera. Ariko kandi uvuga ari yandi yo gutanga niyo utemera. Ari iyo gutanga yakuweho sinabigusomeye. Nabigusomeye ko yakuweho. Yesu avuga ngo gutanga biraruta guhabwa. Wazugira ngo asobanure buri detail. Watanga icyo udafite. Watanga icyo udafite. Niba ufite akazi ugomba gutanga umusaruro. Mbese ntidutanga tuhatwa n'urukundo. Ni naho twavuze mbese ko batanga icyacumi. Gutandukanya itegeko ry'urukundo ukaritandukanya n'ibyacumi. No kuvuga icyacumi wakigize sacrilego, itegeko ry'urukundo rikira ku ruhande. Gukunda nde Kristo. Iyo ukunze Kristo ibintu biroroha. Iyo utamukunze ibintu byose birakomera nyine buri mu mubiri. Nta nivyo byo gutanga rero byo gufasha imfubyi n'abafakazi wabikora uri mu rukundo. Ikibazo ni hahandi nakubwiye biroroshe iyo ukunda umuntu kumuheza biroroha cyane. Ushaka kukigira private. Ntabwo ariko nakubwiye ngo mwisezerano rishye nimba hatanditse iyo ko tudatanga icyacumi sibyo. Nta mpamvu yo kugikuraho kuko nimba bitanditse yuko tutazatanga no kugikuraho ntago bindeba. Parse ke giyewe sinyoborwa nayo mategeko y'ibyacu, nyoborwa n'umwuka wa Kristo. Sirindira gato. Nimba wowe utanga icyacumi komeza ugitange, ariko nge singitanga. Ariko ntuwigisha abantu kukireka kandi twese tuyoborwa n'umwuka. Uri umwami nanjye ndi umwami tuyoborwa n'umwami. No jewe Kristo arambwira ngo kivuge uvugisha ukuri yuko abantu batarabaderive ahubwo bari mu muvumo w'amategeko zose. Iyo ubona abantu bose ibintu bari kujyaho impaka bari mu kujya mu nzandiko za Paulo, kandi Paulo ntiyarazanye ubutumwa, yari afite ubutumwa bw'abanyamahanga ari kubwira abayuda bari umva mubwire se nta kibazo nishake mu ariko ubutumwa buri muri biriya bitabo binini. Yesu ni wazanye ubutumwa. Matayo barahera kuri Matayo 4:17 aravuga ngo ababwira gute ngadusomere muri Matayo 4:17 wakomeje no kugikwepa. Ntago ngikwepa turakigana, ariko reka mbaze some kino cyanditswe turangize kwanza ikibazo wambajije cyo kurajya mu bintu bijyana na byose mu nzandiko za Paulo. Urakwepa Paulo ntago umwemera.
ndamwemera ariko aha ibibazo yazakemura sibyo uri kuzanamo ntabwo ari ko turi ku kibazo cye cya 10 ndakwereka umuvumo w'abanyamategeko nusomera icyo cyanditswe mu ivanjiri ziriya zine ndatangazwa nuko mwimuye Imana vuba mutyo mukare kubahamagariye guhabwa ubuntu yabwiraga abagalatiya bari bafitanye ibibazo abwira turi mu mategeko rega umutima w'abagalatiya niwo wabiki gihe mukajya ku bundi butumwa nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi hari abantu babahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo ariko nihagira ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe nkuko twabanje kubivuga nanone nongeye kubivuga ni nimba umuntu ababwira ubutumwa budahura n'ubwo mwemeye mbere avumwe sashaka kukubwira ikintu kimwe ubutumwa intumwa zavuze zahawe n'umwuka wera n'ubutumwa Yesu yavuze sibwo abapasiteri b'ikigihe n'abapotre n'abita ba bishop bavuga nibivume kuko bavuga ibintu binyuranije ndavuga ubu butumwa bwa Kristo nyine bwahishuriwe intumwa ntago ntandukanyana ntibasabye icya 10 ahubwo abantu baritangaga bakabafasha Paulo niwe watwaraga yasonzuranye impiya zabitanze akajyana iritiro ry'i Yerusalemu agatunga bene data bakene kuko kwigisha abantu babaye rebellion ntibumvira baramaze muri itorero rya mbere ntibarufite ari abatanga ibya 10 ntibakiranuka urura byumva bareba wowe kiranuka niba dakiranuka nabo bagomba gutanga nimba hawe hari nk'umushumba cyangwa se kuki mu defend amafaranga uziko amafaranga akorwa n'abantu uziko amafaranga ari bipapuro bikorwa n'abantu kuki mufata amafaranga mukayagira Imana akaba ariyo murwanira kuruta kurwanira itegeko ry'umwami ry'urukundo ntabwo turwanira ifaranga ziradukorera ntabwo dukorera umuntu wese usaba ibya 10 ni escroc ni bandi ni umujura ni umunyazi ni kivume ibyo byo nkubwira declare umuntu w'icya 10 akanakigisha n'ugitanga ni kivume ni bibiri bivuga mujye n'ahandi iri terambere ry'imirimo y'Imana cyangwa se ateze imbere umurimo w'Imana ninde wakubeshye Imana ikorerwa n'amafaranga ubu Yesu ajya gutanga kwitanga kadupfira yatanze amafaranga ikibanza uzakigura impapuro ikibanza kiki cyo kugura iri twita ikibanza se ni igikorwa cy'Imana ni cya shetani ni satani bira ni bya antikriste ikibanza cy'Imana n'umutima wawe ndazo nukwizera kwa uzanyangirwa kubera yuko ufite ikibanza cy'uyu mubiri aribwo babiri cyangwa batatu aho bateraniye bahuje umutima niba musi y'igiti twaba mu nzu yanjye twaba hariho hose dupfa kuba duhuje umutima biriya byo kujya mu masinagoga abantu bafata bari abantu bafata amanani amakredi ngo bagiye kubakira Imana barubakira satani mu ziriya nsengero ni inzu z'abadayimoni ziriya pastor ni inzu z'abadayimoni I'm telling you mubwijije ukuri Yesu yaravuze ngo abasenga data bazamusenga mu kuri no mu mwuka ntabwo bazasubira i Yerusalemu warajyaga wari utarahishurirwa iki mu murare amazi nari umunyedini mu bumufarisayo mubi wapfuye warushye uremerewe nicyo kibazo nari ngize ngo umurimo w'Imana ni ziriya nsengero nta soni ubwo rero nimukagaye n'abakatolike nimukagaye n'imisigiti bose n'abakozi b'Imana bazajya mu ijuru biriya bakoze nibyo kuki mubapinga kandi mukora bimwe abarokore barabapinga umuntu wese ashobora kwemera Imana insengero zubatswe z'inyubako ni sinagogi za satani kuko umuntu niwe wabaye urusengero rw'umwuka wera Imana ntituye mu nyubako zubatswe n'abantu uyu mwanditsi Yesaya arabivuga akavuga ngo mwanyubakira inzuki niho umutima wanjye waruhukira ijuru ni intebe yanjye isi ni ndava ibirenge byanjye mbana n'ufite umutima umenetse Imana yaduhaye icyo bita ubwenge ibana natwe muri twe ubwenge bukorera muri twebwe bwo guhitamo icyiza n'ikibi ntabwo uzanyagirwa cyangwa ukora ibiterane biriya biterana babirimo bibamariye iki ko bafitanye amadivision ko bangana buzuye amacakubiri y'amoko nta gihe intambara zizabura dufite satani tukagira n'abakozi biwe dufite n'abarwanya umurimo w'Imana my friend we defend ibintu bitari we defend ibintu bitari ndumva gusa ushaka kugira ngo ujye impaka ntabwo avuga ngo ari amakanisa n'amasinagogi ngo ni inzu za satani abateranaga kera bateranyiraga he ugama izuba cyangwa n'imvura naho ujyama ni kimwe n'ari amatorero rero ari amatorero adahari ntibibuza abantu gusenga ubu se ko coronavirus yateye ko batari guterana ubu wambwiye ngo bavuye ku Mana kubera ko batahurira mu nsengero ko bari muri lockdown babwira abantu ko kubaka ari amakanisa n'ibindi bikorerwamo no biriya ni ibi container ni ibiwago bimeze nka train bibatwara muri gehinomu biriya akakubwira wa mugabo udafata umubiri wawe neza ari bwo rusengero uri kuvuga urapfuye nishwa niki ahubwo ngiye Kristo anturamo jewe ambamo urimo ariko nigewe temple ubu gihe nawe nituri kuganira nkubazi nituri kuganira iby'umwuka abantu ntibari kudukurikirana hari ntibari gusenga se Osea aravuga abantu banje abantu ntibabura ubwenge
nanjye azabata sibyo azabata. ubwenge buturuka hehe buturuka ku Mana. bumeze gute Ni ubwenge buva mu ijuru cyangwa se bwa bwenge bw'abadayimoni oya ni abadayimoni. yakobo arabuvuga hari ubwenge bw'abadayimoni akabaho n'ubwenge buva mu ijuru ubwenge buva mu ijuru buraboneye buca bugufi bugira urukundo bugira ingeso nziza bugira ingeso gusenga sekwa sobanura gusenga icyo ari cyo ubyumva gute petitioning. none bisobanura uko babikora gusenga ni ukuvuga ngo iyo ngiye hariya ni uguterana gusenga hari private prayer hari n'icyo bita corporate prayer dusenze duteranye ni byiza birarusha ariko biba byiza iyo wewe wiyubasemo gusenga ngiye nkavuga okay reka tureke kujya impaka mu bintu biri simple ibyo nduva ari simple gusa ushaka kugira ngo ujye impaka hari gusa icyo twabaze kindi cya kabiri tugiye kurangiza kuri icyo kintu icyacumi ngiye ku bwanjye umuntu nayoborwa n'umwuka w'Imana nta mwuka uzayobora umuntu gutanga icyacumi ese kuki uva ku mwuka w'Imana ari wakorera muri we ukakuyobora gusa no kuko ibyanditswe binyereka iby'umwuka ibyo Yesu yasize nk'itegeko rye birashoboka ko ibyo byanditswe muri Bibiliya bimwe utarabibona uyobora abantu gutanga ibyacumi umwuka ayobora abantu kwitanga ubwabo bagatanga n'ibirenze icyacumi batangishijwe n'umutima ndabyemera kurenza icyacumi sinavuze ko maximum iryo tegeko n'iry'imihango n'amaturo byakuweho bibambwa ku musaraba nk'uko mu gitabo cy'Abefeso batubwira. Tugiye gusoza rero mu bibazo nka bibiri cyaka kumubaza uyu mugabo ni umugabo utavuga ku ijambo ariko nyine afite ibyo yemera kandi afite uburenganzira kugira ngo abyemere. Pasiteri hari ibintu byinshi abantu batemeranaho kubera yuko buri wese afite idura yo kwemera ibyo ashaka ariko hari ikintu kimwe tutari kumvikanaho. Imana yaguhaye ubwenge iheza n'undi ubwenge bwo gushishoza umuntu akakubwira ikintu ukagishyira mu mutima wawe ukareba ne ukaba wagisha n'inama cyangwa se ukareba uko ibyanditswe bivuga nakare wari wambwiye ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana atari Imana sinzi ukuntu wabivuga ni muhamya uhamya Imana ni umuhamya uhamya Imana uko niko byumva nyine niko bimeze kaba mvuze ngo wa mwuka wambwiye ukuyobora ugenda usenge usome ibyanditswe ukomeze ukuyobore ejo uzatanga icyacumi kandi ndacyiteguye jewe nanga icyacumi uzampa icyacumi jewe nanga icyacumi keretse shaka kuba mu mivumo y'amategeko ni nshaka kuba mu mivumo y'amategeko ubwo nzasubira mu mategeko y'imihango mve mu kwizera mve no mu bitiswe gusa ngo ni icyacumi. Yes iyo abantu bampamagaye bene data iyo bampamagaye bakambwira bati mwene data bahati mfite ikibazo iki umutima urankubita nkabafasha ibyo babyita imirimo myiza si icyacumi. Imirimo myiza naho byanditse ibyo byo kuvuga ngo gutanga utegeko ryose rikorewe mu rukundo ikintu cyose ukorewe mu rukundo n'ikimana yemera ko ubutanganya umutima ubikunze ariko ikintu utanganisha itegeko ni itegeko ribiguhase si ugukunda Imana kubiguhase aho ni ikibazo cye abatanga ibyacumi barabitangishwa n'agahato k'itegeko ntago batangishwa n'umutima ubikunze. Uzi ko abantu batazi iby'icyacumi batigishijwe ibyacumi n'ibindi nta rubanza bafite ariko nk'abantu bazi bafite izo nyigisho bakazihakana uko ufite urubanza ari rebellion kutumvira. Icyacumi reka nkubwire mwene data abantu bazazira icyo Yesu yababwiye gukora ntibagikora bazazira ko yabakomangiye ntibakingura ngo yinjire bazazira ko batashatse kumenya imigambi ye n'ibitekerezo bye urumva no gukiranuka kwe nicyo Yesu azaziza abantu utwo tudetaye mujya muzana utwa 10 n'amata kwanza tugiye mu by'icyacumi ko kigomba gutangwa nta numwe ubikurikiza ntibatangaga amafaranga. Adamu ntacyo yatanga ntago batangaga amafaranga my friend batangaga imyaka ibyo bejeje bagatanga amatungo nta faranga bari bafite. Mwebwe kuki mutangisha amafaranga niriyo dufite ubu ngubu urafata ibipapuro by'abantu ibi bipapuro by'amafaranga ya mayero dufite urahinga urorora kuki utagenda kubigura none ukajya kubitanga mu icyacumi ntabwo ari byo ntabwo uvuga ngo uyu munsi wa none abandi bakoresha transport y'amaguru kubera ko ari amaguru ngo sinkoresha imodoka tugendana n'ibihe. My friend nakubwiye ijambo rimwe umuntu wese utanga icyacumi ni kivume cy'amategeko n'ubyigisha n'ugitanga bose nibivume aravumwa umuntu wese udakurikiza ibyanditswe mu gitabo byose ngo bisoze. Yesu rero yadukuyeho umuvumo w'amategeko turi mu gukiranuka ku rukundo rwe n'imbabazi ze n'ubuntu bwana sifiwe ntaho byane oya nta menirimo ntaho Bibiliya ivuga mu Isezerano Rishya ngo ntimugatanga icyacumi ivuga ngo amena na oya nta amena guha kuko ibyo tugiye gusoza rero tuvuga wa mugabo we
icyo imana yakuremeye ni ugusoza umugambi wawe usubire Umugambi wa Kristo. mu masezerano ni Kristo turamwemera ni umwami ariko Kristo Muramuvanga. oya ntabwo muvanga dore intego yazanye Kristo intego yazanye Kristo iri muri Luka. Yesu Bibiliya iratubwira ko yatwishyuriye imyenda yose reka ngusomere intego ngo twarabatuwe rwose no muracyari mu mategeko y'ababasi kandi nawe yarimo nuko uyikuramo mfite itegeko ry'umwuka simfite itegeko ry'inyuguti icya 10 ni inyuguti reka ngusomere cyazanye Kristo Kristo itegeko ry'umwuka reka ngusomere cyazanye itegeko Kristo ry'abatekamitwe iryo ngiryo niryo bifashisha. hano haravuga kuri 43 Luka ibice 4 haravuga ngo ariko arambwira ati nkwiriye kwigisha ubutumwa bwiza bw'Imana no mu yindi midugudu kuko aribyo natumiwe. Iyi niyo ntego yazanye Kristo, ntabwo ari ugupfa, ntabwo ari umusaraba, ntabwo ari amaraso, ni ubwami bw'Imana. Ubwami bugizwe n'amategeko gusa. Numara kwinjira mu bwami bw'Imana, ayo uzayamenye. Numara kwinjira mu bwami bw'Imana, n'ibindi byose bizoroha kuko uzaba umwami azakuyobora. Amategeko y'imihango yarayabambye. Amategeko 10 ayakomereza mu mitima yacu, sibyo? Dufite umwuka utuyobora, ntago tuyoborwa n'amategeko. Abayoborwa n'umwuka nibo bana, saba abayoborwa n'amategeko, saba abayoborwa na Bibiliya, nabayoborwa n'uwo mwuka Bibiliya itubwira. Bemereye. Kuko umwuka ntushiraga hato. Abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Je sinyoborwa n'amategeko y'abantu n'ay'imihango yakuweho. Nyoborwa n'itegeko ry'umwuka rimbamo. Ururabyumva? Kristo muri nge, nanjye muri we. Onyago nigenga, namaze kuba imbata ya Kristo. Ndi umwana w'ubwami. Uri umwana w'ubwami. Yes, baba w'ubwami rero. Cyabugufi, uyobogwe n'ubwami. Ikibazo ngo ushaka kunzana mwe ko guca bugufi ari cya 10. Kandi icya 10 ni cy'amabandi. Ni cy'abajura, n'abanyazi. Concept y'ubwami. Iyo wazaga imbere y'umwami waraturaga icyo bitagiye. Ibyo byo gutura Yesu yanuriye imitwaro yose. Yararangije ibibazo byose. Yarabirangije Kristo ahera tabuka ubunigerera kwa vie yani naryama gato yakanyana mwiyeregwa kambira petit ibintu bimeze ukuntu kubona suri sana. Haleluya. Ntabwo twumvikana abantu. Ibintu byose urashaka ko nyoboka Imana ukiyoboka wowe. Oya. Niyo mpamvu ari kwemera, niyo mpamvu ndi kubwira ngo sinemera ibyo uvuze kubera ko ntabwo bijyanye na Bibiliya. Kandi akweretse Bibiliya yarabirangije byose, ariko ufite party yawe yo kujua. Lord, Yesu icyo yadukoreye yaragiye dufata mu isi y'umwijima idushira mu muco, iravuga ngo do aho mwataye naho byari byabananiye. Wana munaza nkubwira. Reka nkubwire. Komereza aho. Abagatolika bafite amategeko yabo n'imyizerere yabo. Abadiventiste bafite amategeko yabo n'imyizerere yabo. Bindira gato. Aba Eglise di Réveil bitungura aba Protestant nabo nuko, abanglikane nuko, abayisilamu nuko. Muri histoire y'amachache ni menshi bose biremeye amategeko yabo no bindira gato. Biremeye amategeko yabo no gukiranuka kwabo. Sibyo? Kandi abo bantu bafite ama division ntibumva ibintu kimwe. Bameze nk'amoko. Niyo mpamvu dufite igitabo kituyobora instruction nayo Bible. Icyo kirimo division. Bibiliya nizana division. Iyi Bible muvuga ni reka dusoze bakozi b'Imana. Imana ibagire neza. Turishimye kuri uyu mugoroba tuganire n'umukozi w'Imana, mwumvise ibitekerezo afite bitandukanye twaganiriye. Ntitwumvikanye, tuzakomeza kandi sina ngombwa kumvikana. Afite ibyo yemera ari byo nemera. Tuzakora party ya 3 ya 4 ya 5. Imana ibagire neza. Bye bye. Tuzasubira Imana ibagire neza.